Mukiza ku nshuro ya mbere ni karibu. Ni muze mwisanga hano ni mu rugo ni iwanyu ni iwacu ni muri saro ya Kanyarwanda. Nkaba ngira ngo rero mbahe ikaze kandi mbabwira ngo ntimuze mwikanga, ntimuze mwikandagira, nta mahwa turi bubatege, nta magi ari hano, ntabwo ukeneye kuza uvuga nkanjye cyangwa abandi bami n'abamikazi batanga ibiganiro hano kuri studio umutware, ahubwo icyo dukeneye ni uko wubaha buri wese usanze muri saro ya Kanyarwanda nawe ukubaha. Rero mwebwe mukiza ku nshuro ya mbere ni karibu ndagira ngo mbabwire ngo rwose mwebwe mutari mwiyandikisha niyo nkunga ya mbere mushobora gutera studio umutware, studio yanyu ya Kanyarwanda. Mwabikora mukanda aho hasi handitse ngo subscribe, share na follow kugira ngo bigende gute, kugira ngo rwose igihe turi hano muze tuganire, dusangire ijambo. Kandi nanone mwakwibaza ngo ni ukubera iki, ni kugira ngo igihe turi hano on direct muze tuganire imbona nkubone, mumenye ko duhari kandi muze rwose dusangire ibitekerezo. Nkabangira ngo mwebwe mutabizi namwe mumaze kubimenyera igihe cyose mutubona hano imbere ya kamera ndetse n'inyuma ya kamera, tuje turi mu kuri, urukundo ndetse n'icyizere. Ibi tukaba tugira ngo mubikoreshe nk'umunzani mupimiraho ibyo tubagezaho, kandi rwose mutatubembeje. Ndagira ngo mbibutse kandi bavandimwe, ntago turabere, dushobora gukosa, dushobora gutana, ariko nta na rimwe tuba tuje hano imbere ya kamera kugira ngo tubapfunyikire amazi. Rero nkabangira ngo igihe turi hano, igihe tubabwiriye hano ku mugaragaro, iyo mubonyeme ikintu kirimo itekinika cyangwa amakosa, mujye mubitubwira ku mugaragaro nk'uko natwe tuba twabibabwiriye ku mugaragaro. Rero igihe cyose mubonye hari akantu karimo itekinika, amakosa cyangwa se uburiganya, twiteguye kubikosorera ku mugaragaro. Ni wo muco mwiza dushaka kwiga hano kuri studio umutware. Rero ikintu cyose rwose muzajye mubona kirimo amakosa muzajya mugikosora bavandimwe, nicyo twifuza kandi namwe nicyo tubifuza. Rero kandi mwebwe mushobora kudufasha kureba, hari igihe iyo umuntu avuga atabaza ibyo yavuze, cyangwa iyo uvuga cyane birihuta gukora ikosa, muzajye mudufasha gukosora ikintu kimubona cyose kirimo urujijo, ikintu mubona cyose tuba twakoze kitari cyo. Ni wo muco dushaka kwiga utarimo amariganya. Rero mwabikora gute, mwadukosora gute, mwatwungura inama gute, mwatwandikira cyane cyane ibyo mukeneye byose kumenya kuri studio umutware, biri kuri website y'umutware ariyo www.umutware.com. ndasubiramo www.umutware.com. Rero hari na email yacu ariyo info@umutware.studio. Tunakoresha izindi mbuga nkoranyambaga n'izindi mbuga nkoranyamashusho arizo WhatsApp, Signal, Telegram, ndetse na YouTube turi kuganiraho muri aka kanya, Facebook, n'izindi mbuga nkoranyambaga n'imbuga nkoranyamashusho. Rero reka mbahe rwose mbahe ikaze kandi mbashimira bavandimwe mwebwe mukomeje kudufasha muri urugendo rwo kwisubiza gakondo yacu. Nta kintu twagera tutari kumwe nanjye nawe, uruhare, itafari ryawe, itafari ryanjye, itafari rya twese rirakenewe kugira ngo tubone gakondo twifuza, gakondo y'umunyarwanda wese yisanzuramo, nta n'umwe umuheje. Rero wowe ugira ikintu ukora, waba utanga inkunga y'ibitekerezo, waba utanga inkunga y'umwanya wawe, waba utanga inkunga y'amafaranga, ikintu cyose, ubumenyi, ubushobozi waba ufite, utigingimirije, turagushimiye.
Munyarwanda munyarwanda kazi ntago nabishobora njyenyine, ntago studio umutware yabishobora yonyine, ntago buri munyarwanda uri muri urugamba rwo kwisubiza gakondo yabishobora wenyine hatarimo uruhare rwawe. Rero mbashimire mu izina ryanjye bwite no mu izina rya studio umutware, wowe ufite rwose uruhare icyo uri gukora, yaba imbere ya kamera cyangwa inyuma ya kamera muri urugamba rwo kwisubiza gakondo yacu. Reka rero mbahe ikaze mbasuhuza mwese muri live, mbifuriza umunsi mwiza wo kwa kabiri. Turi ku itariki 19 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'ibihumbi 2022. Ndabashimiye rero mwese mwaje kwifatanya natwe kugira ngo kuri uru rugamba, kugira ngo dufatanye urugamba rwose rwo kwisubiza gakondo yacu. Mbere rero nk'uko mwabibonye yo kwinjira mu nsanganyamatsiko, reka mbanze mbasuhuze mwese abo mbona n'abo ntabona, mwaje kugira ngo tuganire, mwaje kugira ngo twifatanye. Mwese mwese mwaje muri kuza, ndetse n'abari buze kuza mu kanya, ndabashuhuze cyane cyane cyane. Ndababwira ngo karibu, nimuze rwose, nimuze tuganire. Umwamikazi Brigitte, tuyishime, ndagusuhuje cyane rwose ukuntu witabira runo rugamba, n'ukuntu uhora ufite imbaraga, ufite n'umurava. Nibyo kugira ngo rwose Imana ibiguhere umugisha. Ndabashimiye rero mwese dufatanyije, namwe tugiye gufatanya muri iki kiganiro kugira ngo turebe akarengane kabera mu gihugu cyatubyaye, akarengane kabera mu Rwanda rwatubyaye. Ariko abavandimwe basangira ngendo, igihe cyo kurira cyararangiye, igihe cyo kurira cyararangiye, igihe navuga ngo cyo kuvuga ye baba baranyishe, ye baba barahujyanye, ye baba bigenze gute, cyararangiye. Ni igihe cyo gufata ingamba rwose, ingamba bavandimwe basangira ngendo zo kugira ngo tuvuge ngo ese kw'iki kibayeho kimeze gutya, kwagikoraho iki. Nk'uko mwabibonye rero uyu munsi turi kuganira, turi kuvuga ngo Karasira intare, umugabo nyamugabo, umucuranzi, umuhanzi, yaravuze ngo gakondo yacu, cyangwa yaravuga gakondo yacu yaragurishijwe nanone, ariko arangije aravuga ati ubuzima bwanjye bwarapfubye. Aravuga ati bwatisutse rwose muri 94. Ariko se muvandimwe, uyu munsi turavuga tuti none se ku buzima bwa Karasira bwapfubye kijya gihe ababupfubije? Twebwe turi kuganira hano noneho uyu munsi turavuga ngo turebere ubuzima bw'umudozi, cyangwa twavuga ngo ubuzima bw'umutayeri bupfube koko. Turi kureba kubera ziriya business zitandukanye z'agatsiko, ubuzima bwa Karasira bwarapfubye? Ubuzima bwa buri munyarwanda wese aho ava akagera bwarapfubye? Ariko uyu munsi reka turebe ubuzima bw'umudozi, ubuzima bw'umutayeri, kubera business z'agatsiko zishoreranye. Baravuga ngo barashaka no gucuruza urusenda ubanza n'abana babyaye. Ni ibintu bitangaje. Ariko reka turebe uyu munsi ubuzima bw'umudozi ukuntu bwapfubye, kandi twebwe n'abanyarwanda ukuntu tubifite mu ruhare. N'ikintu twakora nta na rimwe noneho tuzongera kuvuga yewe baramwishe, yewe baramujyanye, yewe baramukenesheje, yewe inzara. Tugomba kwibaza igisubizo, ikibazo twisubiza n'igisubizo. Rero nibi tugiye kuganiraho. Ndagashubije cyane Noel Nkunda, my brother. Ngwino tuganire, nimuze noneho saro ya Kanyarwanda irafunguye, nimuze mwinjire tuganire, tutaramire hamwe, tuvugire hamwe, dushakire ibisubizo hamwe. Ndagushuje Concorde Musoni, Jean Rugomboka, muzehe ndagushuje, nimuze tuganire, saro ya Kanyarwanda irafunguye. Reka rero tubyinjiremo, ariko kugira ngo tubyinjiremo neza, tubanze duhere ku gahinda ka Karasira. Tubanze duhere kugarihinda ka Karasira, twumve ukuntu ubuzima bwe bwapfubye,
rwose ako karirimbo nanjye nk'abatura ntura abantu bose bafite agahinda abantu bafite ubuzima babona ko bwahagaze neza yaba mu butabera yaba mu nzara yaba mu kurenganywa yaba mu gukeneshwa yaba mu guhomba yaba mu buzima yaba mu kutiga aho umuntu wumva rwose avuga ati none ngiye kugonga urukuta ubuzima bwanjye bwakakaye bwarangiye burahagaze bwapfubye kandi bupfubijwe n'agatsiko ka FPR ingoma ubundi yakakwiye kurengera abanyarwanda hanyuma tugaruke rwose duhumurizanya mbahumurize abanyarwanda ariko muri ako kababaro tuvuge tuti turakora iki twishakira ibisubizo naho ubundi tuzatagangara turimo turaganya reka rero tukumve bwarapfubye yakarasira ho gatoya hanyuma tugaruke tuganira tunafata n'ingamba z'uyu munsi. Ubuzima bwacu bwarapfubye byakisutse icyenda na kane icyoko cyarimo icyizere cyaje kuraza amasinde imvura ibyara inkangu imvura ibyara inkangu imvura ibyara inkangu imvura ibyara inkangu kwa chitera tanze reka twitire duhagaze dutegereje gutabaruka karasiru zaramba ategereje upfa gusa imvura ibyara inkangu imvura ibyara inkangu bwarapfubye bwapfubye abantu bumva ko ubuzima bwakisutse igihe byakisukiye igihe byapfubiye igihe wumva kuvuga ati kino gihugu
ubanza uwamahano mfumurira nakivamo cyangwa wowe mpunzi nkuko twabivugaga ejo wumva ko rwose ubuzima bugahagaze n'ahantu nta mahengekero ndagukomeje ndagukomeje wavugaga ngo Karasira avuga ngo ubuzima bwanjye bwarapfubye bwapfisuze kiriya gihe ariko ndibaza ko ubuzima bwa Karasira bugipfisuka neza neza wabwishe aracyabusonga ariko bavandimwe aravuga ati icyoko cyari cyizere cyaje kubyara amatsinde harimo akababaro kenshi avuga ati se ntegereza ibyamagaye ntegereza ibyahehe hari ahantu umubyeyi ubungubu ahagarara akavuga ati mana yanjye ndabigenzane kugira ngo umwana wanjye arye ndabigenzane kugira ngo umwana wanjye abeho ni nagahinda agahinda kibihekane mubyeyi muvandimwe musore rubyiruko musaza wowe wumva ubuzima bwawe rwose ubuzima bwawe bwose wumva bwarapfisutse bwarababaje ndakwinginze ngo komera komera ariko harageza aho tureba uwaduteje ibibazo mu maso tukamubwira tuti hagarara hagarara ntago ari wowe Imana yaremye ngo ubeho wenyine reka rero tubyinjiremo uyu munsi nabateguriye cyangwa tugiye kuganira cyangwa tugiye kungurana ibitekerezo ku kibazo cyitwa ngo ese twemere ko ubuzima bwa Karasira bwakisutse gabaye kapote gapfuye kiriya gihe n'ubu bukaba bugipfa twemere turebere noneho ubuzima bwacu bw'abavandimwe bacu babatayeri cyangwa babadozi bupfube ukomeze bupfube kandi ari twe banyarwanda twambara iyo myenda kandi ari twe banyarwanda tudodeshe iyo myenda uyu munsi rero ubuzima bw'umudozi twavuze tuti bwarapfubye kubera business z'agatsiko bavandimwe banyarwanda twongere twiyibutse umudozi aba umudozi kubera iki kera twaravugaga ngo umwuga w'abadozi umuntu utabashije gutsinda amashuri yisumbuye umuntu utabashije kujya mu mashuri yatsindiye ashobora kujya mu mashuri y'imyuga ariko uwo kujya mu mashuri y'imyuga umudozi akavuga ati njyewe nzajya ndodera abangaba n'aba ntunga umuryango mu bushobozi bwanjye njyana abana mu ishuri mu bushobozi bwanjye uwo ni umwuga nanone washoboraga kukubesha twebwe tuba muri izi si zitandukanye z'ibihugu byateye imbere umudozi afite agaciro karusha n'umwenjeniyeri karusha n'umudokteri kubera ko amafaranga byonyine akorera ku isaha agukubira ipantaro na amadorari 20. Rero navuga ngo kari agatsiko katuyoboye wagira ngo sinzi shitani hariya ukaduteje kinjira mutuntu twose. Twavuga ngo rero ubuzima bw'umutayeri bwapfubye gute bwapfubye gute rwose byatangiye bite kugira ngo umutayeri cyangwa umudozi cyangwa umuntu ukora muri business y'umwenda ubuzima bwe bupfuye niba mubyibuka neza baratangiye bati caguwa ziraciwe caguwa ku isoko ry'u Rwanda riraciwe tugiye gukora made in Rwanda wow ni ibintu byiza ubyumvishije ari nka business wavuga uti rwose u Rwanda tugiye kwigira ni nka byandi byo kuvuga ngo Agaciro Foundation ngo ibiki ngo tugiye kwigira tugiye kwihaza mu biribwa muziko kera umuntu wambaraga agacaguwa bitewe n'ubushobozi ufite rwose ni umwenda wa caguwa ni umwenda warambaga kandi atari byo kwirarira no kwiyemera muze tuganire rwose hano simvuge ngenyine wenda munanyo muze kwa kuyu munsi negura kino kiganiro numiwe ahubwo ngiye ntago ndi bubabwire ngiye wenda babaza caguwa ni burayizira haba no muri Amerika zirahaba nta hantu zitaba aho byagiye gukisukira rero iby'abatayeri cyango iby'abacagwa abacuruza sekene barazihagaritse muribuka imiryango yose yacuruzaga caguwa mu mujyi wa Nyabugogo mu isoko rya Nyanza mu isoko rya Nkoto rya Kamonyi mu isoko rya Ruhango mu isoko rya Ruhengeri icyangugu ahantu hose ikintu kitwa caguwa cyari gitunze abanyarwanda batagira ingano ubwo bagiye bagise kutya turi kwibukiranya gatoya barayica
abacuruza gaseke ni barahunga niba mubyibuka neza nsuhuje abanyarwanda bose bahungiye Mozambique bahungiye Zambia bahungiye South Africa ndibaza abantu barahungaga ukagira ngo bari guhunga inzara cyangwa ukagira ngo bari guhunga intambara bari guhunga gusa kwera ko ubuzima buhagaze neza kandi hari hari abantu mu Rwanda bitunze kubera seke kubera cago tugurika kwambara ibintu bisanzwe noneho kibaza kuti bano bantu barashaka iki ku banyarwanda abaciye bugufi ibyo wenda byo kuvuga ngo abantu barize ngo bafite amadiplome na ka business rwose uhungiyeho bakakwambura ntago ni ibintu udashobora kumva ni ibintu udashobora gusobanukirwa bano bantu ikintu bashaka rero kwako tutari kuganya reka twihute tuze no gushaka igisubizo barakugendeye abantu bantu ntashaka kongera rwose guha umwanya wanje barangije barakugendeye cyagwa baravuga bati tugiye gukora made in Rwanda tugiye gukora made in Rwanda tugiye rwose kwigira tugiye gukora isoko ryacu ubwo umushinwa araje nyine igihugu kiragurishijwe nk'uko tujya tubigenza araje ashoka u Rwanda rwatubyaye usanga rwose noneho seke ni yatagwa imiryango yatungaga basimbujwe made in Rwanda wenda mwavuga muti Denise rwose urimo uraba negative made in Rwanda tukwiye kwidodera imyenda tukwiye kwigirira imyenda ni ibintu ni business nshima nanashyigikira cyane ko twigirira ikintu cyacu cy'umunyarwanda dushobora no kohereza mu mahanga cyangwa dushobora no kwerekana ariko se made in Rwanda yasimbuye cagwa kubuhe buryo ashifusimbiye cagwa kubuhe buryo hano ndabaganiriza jarugomba kati agasiko kasizwe ku butegetsi n'abanyarwanda kari ku ntago kashizwe ku butegetsi n'abanyarwanda kariho kubera abanyarwanda ni nabo bafite imbaraga zo kubavanaho cyane cyane nibyo cyane cyane umudozi urengera imyambaro mana yanje bano badozi bajya gusimbuza made in Rwanda ibyo wenda kutumva twirikwigira ariko mwibuke ko umudozi mwana yahabwa gukaritsiya ukajya ku mudozi ubu ngubu abana ba gukaritsiya cyangwa bajye basigaye bambara amakanzu y'uniforme avuye wenda ibyo ngibyo cyo tubyihorere no kugabanya wenda depenses umubyeyi mwibuke tuzabigarukaho cyane mu kiganiro cy'uburezi kera twambaraga kontoni z'ubururu twese buri mubyeyi akidodeshereza none ubu ngubu hadutse ngo buri kigo gifite uniforme yacyo hari ibigo hari ama prive nk'igihumbi magana atanu buri kigo gifite uniforme kandi ngo hari rwiyemezamirimo w'ikigo uwo rwiyemezamirimo rero ni nka wa wundi bavuga ngo ni uwibukuru ntagumunzi ntago umubyeyi ashobora kwitoranyiriza ati ngiye mumpe moderi mumpe size ndajya kwidodeshereza haba hari uniforme za siporo haba hari uniforme za zo kwa mbere kugeza kwa kangahe haba hari imipira utamenye ukuntu imeze ni ukuvuga ngo kandi ifite amafaranga arenze ubushobozi bw'umubyeyi noneho ukibaza uti umubyeyi byibura ntago yajya guha ikiraka nyina wabo ufite imashini kugira ngo amuhe n'utwo dufaranga turye oya birajya kwa mbyemeza mirimo abatayeri barajya muri cooperative abatayeri barajya kudodera umushinwa waturutse mu Bushinwa azajya bahemba bavandimwe abanyarwanda ibihumbi 30 40 50 atarenze ibihumbi 100 mushobora kumva yuko n'umunyarwanda ashobora kwidodera akigirira agakoperative ke akaba independent akaba yadodera n'umuntu no kumahiriza nabyo ariko utu business twose baratunize baratuniga rero kugira ngo ntabatindira ari ikintu rwose cyane ko tuganiraho uyu munsi ndashaka rwose ko tuvugaho mukamfasha gutekereza mukambwira muti ibi bintu nibiki hari iduka ryitwa ngo Motion Made in Rwanda Motion nabasoma gute mu kinyarwanda Motion Made in Rwanda nayibonye aho ngaho nayibahaye
iyi rero magaze cyangwa iyi brand cyangwa iki kiduka cyangwa iki kibusiness cyangwa se iki kibuye baravuga ngo batusunikiraho ikibuye ngo ni ikidodera umuryango w'ibukuru umuryango navuga ngo uyoboye kiragihugu cy'u Rwanda ubuyobozi ubutegetsi bw'u Rwanda umuryango ntashaka kwirwa subiramo izina mubonaho ngaho imyenda bambaye buriya myenda iriya myenda mwa mubona bambaye imeze nka uniforme ni iki kiryango ni iki gisosiyete ni iriduka ngo motion mumfashe kubisoma kumbe kuno babisoma ngo ni idodera iriduka iyi company niyo idodera uno muryango nibo bayidodesha ihagarariwe n'uyu mugabo tugiye kuvuga muri aka kanya Brigitte ati natwe baratugiye gamtemberezi ariko byose byishyuwe na leta aya hari ibintu none ibadodera turabigarukaho cyane uretse nibyo hari ababyeyi bari batuwe bidodera ntago byakunda kubera ubutegetsi bubi mubareke igihe kiraje kuko nabo bazaba nkabidiki mwari mwabibona se mwoka byaramwe biracyaza twari turi kuri rya duka ngo rya motino niba ari motioni motioni ngo niryo ridodera ngo umuryango wo kwa nyakubawa hari umuntu watekeje umuntu umupadiri atatanga ikiganiro ariko se ngo biriya bintu bambara bimeze nka kibono ngo biriya bintu ngo bimeze gute ngo buriya muntu ngo nta mudesign agira ngo nta ngo bayambaye ate ngo wagira ngo ariko nimuze murebe ikihisha inyuma iyi motion bavandimwe banyarwanda tugomba kubimenya tugafata n'icyemezo umuteri nta buhumekero cyangwa barayiciye ntabwo ashobora kujya kugucurumangaze ituruka mu Bushinwa ifite isoko ry'abanyiraryo ahubwo n'umuturage nta kintu abona na kagatenge yaguze wenda ku 300,000 kavaga i Bugande ntabwo kakihava ntabwo ashobora kudodesha agatenge k'500 k'ibihumbi bingahe ni ibintu bisekeje ni ibintu bigira rero uno muryango bavandimwe niba babakobwa mwarababonye bari kuvuga ngo twambara imigongo ya Made in Rwanda niba ari byo koko baba babategetse muraza kumbwira muri chat uraza kumbwira muri chat ese umuri munyarwanda kubera ko iyi first family cyangwa umuryango wa mbere wambara iyi motion made in Rwanda Bonaparte muri ya Moses Ramuzi ntago yabiye ahubwo kuko yatangiye Mr. IPRC Kigali akomeza mu moderi ntabwo udufaranga tuvamo twavamo motion ahubwo nawe n'umushumba utanye ku maso reka rero dukurikizeho aya makuru y'uyu nguyu ya Moses bavandimwe tumenye ngo uyu muntu udodera nyakubahwa udodera imiryango mikuru udodera ibukuru Moses turahirwa uyu muhungu wahiriwe ni muntu ki ni ndesho yo kudodera umuryango mukuru muraza kubona ibiciro muri kubita hasi rero uyu Moses turahirwa uwo gahirwa uri umuntu n'umuntu umubenye ngo ubuzima bwe nubuhe n'umuntu watangiye ari mu muryango w'abakene nk'ibi byose nyine by'abanyarwanda basanzwe ariga amashuri asanzwe muri ecole primaire do ariga rwose ngo université yiga ibintu bya engineering by'amazi ni biki bidakisa bihuriye n'ubu buvanganzo cyangwa n'ubu bugeni cyangwa n'ubu buderi ariko ubu ngubu niwe ngomo fashion designer w'umuryango w'ibukuru cyangwa w'umuryango uyoboye igihugu cy'u Rwanda byaba ari byiza rwose yaba ari kwihangira imirimo byaba ari bya bindi by'abantu wenda batangiriye ku magi bava ku magi bakagira ikintu bageraho ariko urebye ibiri inyuma y'iyi motion ntago uno muntu muraza kumbwira wa mugani ari umusaza ugivuga ngo sheshere rero mushakemo
akabazo ikintu kitagenda ikintu kitagenda rero uyu twahirwa Moses nakubwira ngo warahiriwe rwose niba koko unanaragiye nabwo koresha ayo mahirwe uyakoreshe neza made in Rwanda ni ikintu cyiza umuryango nyarwanda kwigira ni ikintu cyiza ariko se iyi motion made in Rwanda ikorerwa abanyarwanda ibereha abanyarwanda bayunguka kwiki bibabuza gusonza bibabuza kurwara bwaki twibaze dusheshe belero ubwo rero wa mugabo wa muntu bavugaga ati rwose uriya muntu yambara kimono ntaga ari byiza ni byahe reka turebe ikishi inyuma yabyo reka turebe rwose ikishi inyuma yabyo kubera iki rero motion shop iri duka ritangira publicite abana bo muryango mukuru wo mu butegetsi babayi ikore publicite kuri Twitter bavuze bati rwose iminsi mikuru nibyo abana bo mu muryango wa president bambara ni ibintu udashobora kumva ureka umuryango ntuza umudamu wa president nibyo yambara president nibyo yambara ariko bavandimwe mwabonye yuko babana batubwiye bati duseka tugomba guhora duseka twambaye n'imigongo ya made in Rwanda ariko se ndibarize bavandimwe mwebwe cyane cyane mu bikigali rubyiruko runga ni itegeko kugira ngo umuntu yambare uriya mugongo wa made in Rwanda kombona wenda ushobora kugura umwenda muri iyi motion yingi yambika umuryango wa president cyangwa yambika n'imiryango mikuru ariko se kuri bunyamurwanda wese buri mutayeri wese arategetswe kugira ngo kare akantu kakantu kumweru ntazi gasobanura iki turaza kubona ikintu gasobanura birategetswe kugira ngo akambare birategetswe kugira ngo kajyeho ntago ari ugushaka wenda kuba umuntu uri negative ariko se imyenda umudamu wa president yambaye abana bambaye umuryango wambaye ni Moses wa wandi wize ibutansinda na kigoma na muyange koko bamudutiye kumva niwe watumye ubuzima bw'abatayeri bose buhagarara kugira ngo abantu bajye muri iyo cooperative cyangwa bajye muri iyo business bahembwe amafaranga ariko azambika wa muntu wa mwenda w'igitangaza ni ibintu udashobora kumva uriya kirya kiryango cyabimwanditse uriya muryango turawuzi ucimishwa no gukaranga abana b'u Rwanda uwo muryango niwo mukuru mubi mu rwatubyaye yewe nakaga nagahuma munwa twahirirwa Moses kuri inzu y'imideri ya Morton yatunguranye ku rubuga rwe rwa Instagram ubwo yatangazaga ko yavuze yego ku musore nawe uzwi ewe mana yanjye nakatazaza bazakatuzanira ariko reka dukomeze kuri emotion yambika umuryango w'igihugu imisoro y'abana b'abanyarwanda imisoro y'abana b'abanyarwanda bambika umuryango ariko rero ntegura kino kiganiro hari ikintu nibajije nimutere akajisho namwe mumbwire kuri aha hantu kuri aya mafoto ngiye kubereka nimutere akajisho mumbwire Moses turahirwa ni umunyamideri umuryango uyoboye igihugu na munsi na cyumweru gishira utambaye ibintu byo kwa motion yambikana motion niba ari motion mumfashe kubisoma neza mu kinyarwanda barabyamamaza biri international turaza kubibona bambara ibyo yo mideri ariko banyarwanda hari umukobwa witwa Alexia Mupende reka nibarize nk'umubyeyi idamange iryamugwiza Ivona bavuze ati sindi buri pfane rwose Alexia Mupende yazize iki reka mbabwire mufate iyi motion niba ari motion murebe uburyo ubw'uyu mukobwa amakuru muzi murebe n'iyi minyamideri murangiza muze mumbwire ikintu muri kubonamo
mumbwire ahantu Alex Mpende ahurira n'iyi business akandi agahura n'uyu muryango. Nze nabonye bitumvikana, ndagira ngo tuganire mumbwire mwami kazi witinda kuko babisoma kuko sururimi rwacu. Ya rwose mwoka byamwe ari Alex Mpende yaziziki yari umunyamideri uzwi korera mu Rwanda wabigize umwuga arapfuye umwami kazi dama ngirya mukuza ni wavuze ati umukobwa zire gukundwa koko. None bano bantu bari muri business y'imideri ubwo nta kintu mubonamo banyarwanda. Umwami kazi dama nge ni wavuze dama ngirya mugwizi fona umubyeyi w'ikitegererezo aravuga ati muramutse mumenye ibibera muri iki gihugu mwarara muhunze. Sinzi rero ibyo nabonye niba ari byo mwabonye, naho ubundi bitoni biteye agahinda. Iyi business y'iyi mideri ya Made in Rwanda na katazaza izakatuzanira. Abanyarwanda barakenye, barapfuye bahagaze, ariko n'agahomamunwa nubwo yahiriwe no guhanga imideri Moses Twahirwa ubundi n'umufundi wabyigiye. Iyi ngo yize water and civil engineering, yize ibijyanye n'ubwubatsi civil engineering mu ishami ry'amazi. Voilà, urabizi wowe rwose Bonaparte wagira ngo mwariganye, niko bimeze. Ariko n'ubundi ahanze imideri bikamuhira kubera iki? Ni umwana w'u Rwanda. Ariko se iriya business ni yande? Idoderande icuruza he? Amafaranga yayo afite iki abeshejeho abanyarwanda? Alex Mpende wari umunyamideri ukomeye mu Rwanda, ari umunyamideri ukomeye mu Rwanda, arapfa none imideri isigaye yambikwa abibukuru. Umwami kazi dama ngirya mugizi vone ni wavuze ngo umukobwa zire gukundwa koko, noneho nanjye nakongeraho umukobwa zire kwihangira imirimo umuderi we. Numva kino gihugu umuntu ataba igihunga neza yirukanka. Ubwo rero twakomeze banyarwanda, banyarwanda kazi, kubera iki nanone iyi motion niba ari motion niyo yambika ba miss? Murebe nanone chercherere murebe niyo yambika aba banyarwanda, banyarwanda kazi niyo yambika abanyamideri niba abanya abamisi Rwanda bose niyo ibambika. Mwongere nanone muterera kajisho kuri aba bayobozi bakuru b'igihugu, abayobozi bakuru bose b'igihugu bavandimwe banyarwanda, nimundebere hanyuma nze tuganire akantu kamwe. Aba bategetsi bategetswe kwambara iyi migongo. Murebe imyenda abayobozi bamwe mu bakuru b'igihugu, abaministre, abaki bose, abasenateri, abose. Nibyo Brigitte Tuyishime Mpende yarishwe, ariko hari n'umunyamideri. None ndebera business ye ikintu iri gukora cyangwa ibyo yakoraga bisa nk'ibyo yakoraga, ndebera ikintu kiri gukora. Nimurebe bano ba ministre rwose, bano ba ministre imyenda bambaye wagira ngo bategetswe kwambara iriya migongo ya Made in Rwanda. Ese ntago umuyobozi ashobora kwihitiramo imyenda yambara? Mubirebye ndabona rwose wa mugabo wa muteruse wacu w'ibibindi niyo yiyambariye, Angirene nibyo yiyambariye, Vincent Karega nibyo yiyambariye, yewe mane yanjye mushiki wabo nibyo yiyambariye, Businja Johnson nibyo yiyambariye, nabande na Mutsinda na harya ninde uriya w'umujyi wa Kigali, Vincent reka ndebe bose nibyo biyambariye, wagira ngo ni uniforme cyangwa barabitegetswe kwambara ino myenda, kwambara ino myenda. Um,
Bonaparte, umwamikazi, wibuke ko hariya iyo wihangiye umurimo ukajya kuwandikisha ugera mu rugo umushinga bawutwaye kare igihugu kiyobowe n'imbaraga z'ikuzimu. Wahora n'iki? Ariko se mumbwire, hari abana kariya ka video nakabuze, ka video k'abana avuga ngo duseka, ngo twambara imigongo ya Made in Rwanda, ngo tukemera tugaseka, ngo ariko nako mwarakabonye, kugira ngo nawe abana b'abakobwa ntabateza ibibazo, ariko kubera iki aba ba ministre bategetswe kwambara iyi migongo ya Made in Rwanda? Nimumbwire, ubu hari ubucakara burenze ubungubu. Ariko byansekeje, reka dutere nanone akajisho. Bonaparte Alexia Mupenzi byamubayeho disi ngo yaranatwite, ariko ego yari amaze iminsi anasabwe. Ni ukuvuga ngo baramucucuye byose. Brigitte ngo ariko wigize agatebo ayorivu, niba babategeka kubyambara bakabyemera muragira ngo dukore iki? Oya Brigitte, rekeraho, reka turebe nuza ibikurikiraho, maze urebe igiciro cy'iyi myambaro bavandimwe Banyarwanda. Nituzajya tuvuga ngo igihugu cyaragurishijwe, nituzajya Nituzajya tuvuga ngo igihugu cyaragurishijwe bavandimwe basangirangendo, muzajye mwumva ibyo ari byo, muzajye mwumva ibyo ari byo. Rero dukomeje bavandimwe, dukomeje. Iyi minyamideri igura ngahe? Igura ngahe? Iriya shati bariya abaministre bambaye, wenda tugize kuri iriya karite y'abaministre, iriya shati igura ngahe? Noneho n'amazina yayo, Mana Nyagasani, ngo nyakubahwa shirt, ngo muringa shirt, ni ishati igura ibihumbi ijana na mirongo inani by'amafaranga y'u Rwanda. Ibihumbi ijana na mirongo inani ugereranyije amadorari ijana na mirongo inani cyangwa amadorari ijana na mirongo irindwi n'abiri ku ishati imwe. Ishati rwose igura ayo mafaranga yose, kandi bariya abaministre bagategekwa kuyamba. Sinzi niba bahembwa ngahe, sinzi niba ukuntu bigenda, ariko urebye n'iyi karite, urebye ntabwo ariyo umukuru w'igihugu yambaye. Wa muntu niwe wavugaga ngo yambara kimono ngo ni bibi, ariko urebye amafaranga ino myenda igura kandi igomba kugurirwa hano kuri aba bayobozi, uribaza uti igihugu ni icyande? Imisoro y'abana b'Abanyarwanda ikora iki? Tubikoreho iki? Tubigenze gute? Tuvuge ko wenda afite ino shati agomba guhinduranya wenda ishati zirenze imwe, ebyiri, eshatu. Ubwo urumva byagenda gute? Ubwo urumva aya mafaranga y'igihugu ajya hehe? Intumwa za rubanda ziri hehe? Za zindi tukora tuvuga ngo zabaye indabyo. Rero navuga ngo ni sherere nyine, murebe ikitagenda Abanyarwanda, murebe impamvu ubuzima bw'umutayeri buri gupfuba hejuru y'abagabo, abaministre, abayobozi bansinyende bande bambaye amashati y'ibihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda, ishati imwe aya ngaya nayo mubonye. Reka rero dukomeze mwirebere koko, niba wa wundi Turahirwa Moses ari we, kereka niba yaragiye gucukura amafaranga ahantu, bya bikorwa birwa rwose bamwamamariza, mukomeje mukareba ibiciro by'iyi magazi cyangwa navuga ngo by'iki kiduka cyangwa by'iki kibizinesi, umwenda w'ibihumbi 450 wambara rimwe. Ibyo birashoboka? Ntago nabigira, ntago najya gusebya igihugu cyambyaye ngo wenda ntigicuruje aya mafaranga kugira ngo cyinjize ubumenyi cyangwa dutere imbere. Ariko se aya mafaranga agera ku muturage, agera ku mutayeri? Ubuzima bwe, ubw'umuryango, ubw'abana be bumeze gute? Bavandimwe basangirangendo, nimurebe koko, mumbwire umwenda w'ibihumbi 450 amayero 430 umwenda wambara umwe mu gihugu cy'u Rwanda. Imisoro bayigura imbunda, bakajya kwiba amabuye muri Kongo. Ubushize twari twakoze ikiganiro cy'iki cy'abateruzi b'amakarito. Abateruzi b'amakarito ubwo wasanga atari mwe mwohereza amafaranga yo kugura ino myenda, imisoro yanyu.
nguratangarira ishati utarabona kimono imandwa uretse gatoya munyihanganire ihanganire Jeanne Françoise nziza ati murahihanganira murebe mwaka byarambye amadorari amayero ijana na mirongo irindwi ntabwo mwari mwabona nta kintu na kimwe mwari mwabona nta kintu na kimwe mwari mwabona abavandimwe basangira ngendo reka dukomeze mundebere ibiciro noneho bigiye gukurikiraho mundebere hanyuma mumbwire niba iki gihugu ari u Rwanda rwa Kanyarwanda muzi aya mafaranga tuyagurisha ariko nta muntu ukennye nta muturage ushonje nta muturage urwaye bwaki nta muturage wacuramye imisatsi rwose njyewe navuga nti très bien murebe ngo design yitwa Imanu nimundebere sinzi ikintu nabivugaho bavandimwe ngo yishana niba ari dress igura ibihumbi bitatu n'ijana na arindwi by'amayero amafaranga y'u Rwanda miliyoni eshatu n'ibihumbi magana abiri na mirongo ine n'arindwi ibi bintu ntabwo ari brage hariho website hariho site turaza kubashyirira kuri ntuza muri description cyangwa muyisange kuri site ya y'umutware umutware www akadomo umutware akadomo com turabibashyiriraho mubirebere mutagira ngo ni amabanga mwabonye mu minsi ishize uriya musaza avuga ati mwambabariye ukareka kumvugisha amagambo menshi ukanyihera icyo kurya murabona koko iyi misatsi yacuramye gutya ari uko nabishatse niko mbishaka ko kuko imisatsi yanjye icuramye ntabwo nari byanze ko mu gihugu cyambyaye hagurishirizwamo umwenda ukorera mu gihugu cyambyaye ugura aya mafaranga kubera ko hano hari n'abafutbole abastari abakire ashobora no kugura byonyine n'agapira k'ibihumbi bitanu mundebere ngo iyo brande ngo y'imandwa mangwa za sogokuru ariko musobanurire nabuze umwanya wo kubisanga imandwa ubundi ni iki imandwa reka ndebe ko wenda hari ikintu mumbwira imandwa ni iki ngo shana dress jacket la haute couture irusha iyaba yabayihanze ndabarahi umva agahinda nikica kagira mubi banyarwanda nimuzajya mwumva umuntu avuga wenda tuzajya tuza tubishyire ku isahani tubisangire ndebera iriya first family ndebera ishati uriya mugabo uyoboye igihugu yambara nubwo bivuga ngo ni kimono iriya mubona y'amadorari ijana iriya abona ni karite reba karite perezida w'igihugu yambaye urebe niba biriya by'abaminisitiri bambaye iriya wabonye kuri site igiciro cy'amayero magana abiri magana atatu na magana ane n'akantu gato mu misoro y'abana b'abanyarwanda maze murebe ahubwo se biriya bintu bimeze nk'amakanzu mumbabare mubwire mwebwe muba mu Rwanda murabyambara babyambarira he
abantu muzi by'imideri mwambiye iriya mode ni bwoko y'imandwa imandwa mwansobanuriye ari igiki imandwa nuzi ko baba bari guterekera none se imandwa nabazi harya nabazimu mandwa za sogoko nabazimu naba byanyobeye mumbwire ko imandwa ari igiki ngo design y'imandwa bafite amazina mujye kuri website murumirwa nibyo kandi damange yavuze ati muramutse murebye ibikorerwa mu gihugu cyatubyaye mwagunga mukagenda rero iyi Chanel dress jacket rero igura ayo ibyo miliyoni eshatu umuntu w'iburayi umutuzi w'ibikarito ubushize twavuze umuntu ukorera no mafaranga ku kwezi mu bantu bari mu rugero ruciriritse batarabe ndepanda umuntu ukorera ano mafaranga arenza no mafaranga ku kwezi azamura gatoki hejuru imandwa ni ababa barabatijwe kwa Nyabingi yampaye inka y'i Rwanda ibi ni ibiki imandwa none hari impana yandi mazina reka dukomeze turebe hariho yindi mundebere ibindi ibi nibi ni kanzu ni jipo ni iki ikaturebe none yindi y'umukobwa yambaye ukuntu imeze mumbabarire mumbwire ari ibiki bidoduwe mu Rwanda bikoherezwa mu mahanga cyangwa bikambarwa n'umwana w'umunyarwanda bravo rwose twahirwa Moses kazana izo miliyoni eshatu uyu mugabo ntabashe ni mu ndebere uno mudamu yambaye rwose uyu mudamu yambaye ikanzu ya miliyoni niba ari ikanzu niba ari ijipo niba ari jumpsuit niba ari iki ngo yitwa quarter jacket igura miliyoni imwe ibihumbi magana arindwi na mirongo irindwi amafaranga aguze inzu yo mu cyaro hafi ibihumbi bibiri by'amayero hano hari umugore w'imyaka mirongo ine ungana mu kigero nk'icyacu ariko arashaje amatama yarakubanye bavandimwe sinzi wenda ntabwo navuga ngo tujye kuba mu gihugu cy'abakomunisite wenda kapitalisti irakenewe ariko si ibi ni ibiki babyeyi bavandimwe ni ibiki Moses koko niba iyo business ari yawe wababariye nk'uyu musaza ukamwihera ibiryo by'umwaka umwe akiberaho ariko mumbabare mumbwire abantu nanone baba mu Rwanda iriya myenda muyambara gute muyambara mugiye he kuyihe occasion cyangwa mwebwe muzi abantu by'imideri musoni ngo ntabwo niriya myenda nayambara badukanye none se koko iyo myenda igurwa n'abanyarwanda koko reka tuze tubirebe nange murebye neza mubona first family umuryango uyoboye igihugu mu misoro y'abana b'abanyarwanda bambara byonyine ishati igura amayero ibihumbi bibiri hari umugabo wavuze ngo bambara amasaha ibihumbi mirongo ine ukumva ni nk'umugani ariko noneho iriya myenda idoderwa mu Rwanda idodwa n'abana b'abanyarwanda reka turebe se babahemba ngahe koko mwokabyaramwe nimundebere mumbabarire ngereka mumbabarire nitangire nitama mumbabarire ubungubu rwose nta bintu byo kwifata neza imbere ya kamera reka nifate ukuntu numva mbitekereza ukuntu numva bindimo bitewe n'ibyo ndi kubona mwokabyaramwe abana b'umuryango bo kwa perezida birirwa bamamaza iyi motion abadepite abaminisitiri intumwa za rubanda abasenateri abambasaderi bari hari obrije kwambara imigongo ya made in Rwanda niba mwarabibonye bariya bana bari bakoze akavideo ko kunyuga baseka kugira ngo ubuzima buse kuba babwiye akwira bugacya murareba uno mudozi ni mundebere mu mpanga y'uyu mudozi uyu mugabo iyi ne ekipe ya motion nabwo nyakubahwa yagiye kubasura ese uru rukundo ni bwoko ki njyewe ukuntu numvishije ntabwo mbizeho amakuru ubizi ko uyu seko toza iyi motion brand
cyangwa shop cyangwa whatever ari yo umukobwa wa president w'igihugu uyu Andy Kagame sibyo niko numvishije nta makuru mbiziho ariko iyi ni byabo niyo mpamvu bona babasuye babaha ibikombe babateza imbere publicité imyenda byose kuri Twitter kuri Instagram ahantu hose motion rwose motion nimundebere muri aka gahanga k'uyu mutayeri murabona arya murabona ari umuntu byonyine uhembwa n'ibihumbi 500 by'amafaranga y'u Rwanda nimundebere kunameze cyangwa abo batayeri murabona koko ubutaha nzabazanira buri muntu amafaranga ahembwa n'ubuzima baye nguyu mutayeri ubuse twavuga ko iyi business umuntu ugirira akamaro bwa mbere ari uyu mutayeri murabona hari akavuta kamuri ku mubiri mwoka byaramo reka tureke babatayeri bo mu mujyi babuze isoko batagangaye batakidoda uniforme batakibona isoko kubera ko abantu bashonje umuntu wikoreraga umwuga wonyine wo kugira ngo atunge abana ajyane abana ku ishuri abagaburire reka ubuzima bwarapfubye ariko hano business yo kudoda umwenda wa miliyoni 3 wambara rimwe tamenya niba ari umukobwa cyangwa ari umuhungu cyakora ibyo bya modele kambivemo kubera ko wenda abazi kubyambara barabizi mwandu imandwa nizabatizwaga kwa Ryangombe pa Nyabingi banje najyaga numva ngo imandwa za sogokuru harimo diza harimo ngoma designer harimo ama mode amazina ariko reka dukomeze mwoka byaramwumbwire mumbwire niba babatayeri koko bararya bimeze gute iyo tuvuga rero ngo igihugu cyaragurishijwe ntago tuba turimo turavuga ngo n'ibintu biba bifite ibimenyetso mu ndebere uyu mutayeri ukorera ku cyarahani ku cyarahani cyakindi reka mbabwire rero sivyo iyi mashini ya electric igura ibihumbi 150 hari n'indi isirifira nzabibashakira neza kugira ngo ntabivuga ariko ku buryo ushatse gufasha nk'umwana wo mu cyaro wa undi mwene wanyu utarabashije kwiga amayero atagera kuri 300 aramufasha imashini yo kudoda imashini yo gusirifira byose akaba yafata akamashini akagashyira ku gasantre akadodera abantu akadodera abarimu akadodera abacuruzi bo mu gasantre ariko iyi umwuga w'ubudozi impamvu navuze ngo bwarapfubye bawushyize mu makoperative amakoperative ayobowe na rwiyemezamirimo bakagaruka bakaguhemba tuvuge nk'amanyarwanda ibihumbi bitageze ku 100 kandi ibihumbi bitageze ku 100 umwenda bari kuwucuruza 1,000,000 banyarwanda banyarwanda kasi twakoze iki kujya what niki to deserve nka niki twakoreye buno gutegetse kugira ngo utagangaza abantu bigeze hano rero nituzajya tuvuga ngo igihugu cyaragurishijwe muvandimwe Evariste imandwa ni abamarayika ba Ryangombe yampaye inka y'u Rwanda abamarayika ba Ryangombe none se kwambara imyenda y'imandwa ubwo buri muri irinda biba bigenda biba byagenze gute reka bereka amafoto ngo ari kure cyane amafoto ya intuza y'ibi byarahani ariko ndaza no kubakirira site yaho ngaho rwose hano muze gusura urubuga rwanyu rwa umutware www.umutware.com turabashyiriraho ibi byose ahantu twabibonye mugende mwirebe ubwo rero abayoboke ba Ryangombe nibo bazajya bambara ino myenda reka dukomeze murebe mumbabare murebe aba batayeri urusumbane wende tufata abakora muri iyo moto nibacuruza uwo mwenda ubundi ukuntu ubwiyemezamirimo bikora niba ugurishije byibura umwenda wa 3 million
umuntu yawukoze tuvuge iminsi itarenze itanu byibura kimwe cya cumi kigomba kuba ari icyo umukozi mendeve use tuvuge ko umuntu ukora kwa motion niba ari motion ahembwa 1500 ku kwezi byibura hatarimo prime mumbwira abantu bo mu Rwanda mwohereza amakuru byibura tutavuga tuti turimo turasebanya Voilà, nibyo nari ngiye kuvuga ibintu byose bishobora kubeshaho abaturage biri mu maboko ya Corred Cooperative za FPR. None se nago use nukuvuga se ko umuntu atagerageje. None se munyarwanda muteruzi w'amakarito. Byakunanira guha mwene wanyu umuturanye umuntu wagufashije cyagiye wari ukenye. Kwako mwebwe mukora amateruzi bibikarito hari ahantu wavuye hari n'ahantu wageze byakunanira njewe ntago byananira nakwiziri kumukanda nkagura ni imashine 5 nkagura n'izindi za sirufirage ariko ngaho umuntu ntaza gihirirwa ambwira ngo wampaye akajana wampaye 30 wampaye 20 wampaye iki turimo turanaga hari mu muri rutazimu wagurira umuntu imashini washaka gakora n'agakoperative muri centre bakava mu mugi bakajya mu cyaro bakadoda abandi bagahinga ibintu bikajya ku isoko ubuzima bugakomeza si ibintu byakundaga kera kuki bidakundu tuvuge se ko buriya butegetsi uriya muryango umwe ufite iyo motion na za made in Rwanda na za kinurusenda n'amasanduku n'ibiki byose business ariko bakareka n'umuhinga gahinga n'uweza akeza ntago ndibuje hano ndi kurira ni muze dufate ibisubizo sivyo rekanze ndebe mikumbira ngo mbahe ijambo muri hehe ni muze muri zoom rwose irafunguye kanze mbarebere niba zoom ifunguye ntabwo uyu munsi nshaka kuvuga njyenyine kubera ko numiwe sibyo nibi ntagaho mamunwa nukwishakira ibisubizo rero ndabona rwose na ni karibu saro ya Kinyarwanda irafunguye rwose ni mwinjire muri zoom sibyo ubwo rero bavandimwe reka twikomereze ino business nitwe tubifite mu ruhare ntabwo ari twe tudesha ntabwo ari twe tugura iyo myenda ntabwo ari twe esizo matiere promies iva he ibyo bakoresha iyo myenda ni ukuvuga ngo igihugu cyaragurishijwe we ibi bintu birimo Vogue niba ari Vogue ya Paris ibintu birimo abadesigner bo muri Amerika ibi bintu birimo abashinwa baza ibintu byabo ni ukuvuga ngo umunyarwanda ahindutse umucakara wa wundi urabona hari umwenda hano wa marke zihenze za hano ariko udashobora kudodera mu Bubiligi bagende bagafata wa mucakara wo muri Indonesia wo mu Bushinwa adodera ku iyero rimwe umwenda bakaza hano bakagurisha 15,000 none nibyo byabaye mu Rwanda badutanzeho ibitambo kuri corona badutanzeho ibitambo ku maboko y'abana b'abanyarwanda ubu wenda ni hakuze muri yatoriye abana wendi iyo motion tuvuge ko ari abantu basobanutse bakorera udufaranga ariko si bisosiyete by'abashinwa birunze mu Rwanda biri kudoda imyenda izagaruka iburayi ikagurishwa ibyo biciro ni ingahe dukomeze tubyemere ntabwo ngera ikosa none nzajya nkomeza kuribara ku gatsiko nahacu reka dukomeze mu yirebere ngo ya design y'Imana Imana ngo azasogukura ni mundere imandwa za sogo ngani mundebere ni ibintu biriho imitwe biteye ubwoba biriho ese none nari ndi kuvuga ngo twagarutse mu gihe cy'abami ese twagarutse wa mugani kungu kuri Karinga ese ibingi birashushanye by'umwami none hazajya yambara nimunsobanurire ino myambaro igura miliyoni 3 z'amanyarwanda imeze icya ese bibira hamuri iki bimeze gute wenda naratanzwe mu majyambere nimuze tuganire reka magararire hano rwose nimuze murebe ngo
Evariste ategeka Imana ngo niba hari aho imyenda bita imandwa bashatse gushimangira ko bamaze kuyoboka abazimu baryango kandi barazwi ko abari ku butegetsi i Rwanda ntibemera Imana bayirasiye kumurindi. Ngaho yo nguko nimumbabarire mumbwire ese koko dukomeze twemere nimundebere umarwa ku mugaragaro nta kibazo wenda bafite ibyo bahamura n'uburenganzira bw'umunyarwanda kuyigura cyangwa kutayigura n'uburenganzira bw'umunyarwanda cyangwa n'amahirwe n'igihombo cyo kujya gukora ubwo bucakara ariko wowe munyarwanda mbanze mwibarize ni ngombwa kugira ngo ushyireho uriya mugongo wa Made in Rwanda cyangwa mamushaka kwisanisha n'abari aho kugira ngo batagira ngo babakinyo ntago mbizi ntago nzi ikintu bisobanura musobanure n'abari hanze niba n'umuntu azajya aza mu ndege yakushyizeho ka Made in Rwanda kugira ngo apfe kwisanisha. Nabonye n'abantu benshi abanyamakuru abantu barwanya leta abantu barwanya kubera iki ese ni ngombwa kugira ngo mugiye kubigura se ni ngombwa kugira ngo mubyambare ese ni ngombwa simbizi wenda naba ndi kubigisha umutima mubi ntabwo Made in Rwanda business igitekereza ari kibi ariko se reka nkubaza aya mafaranga miliyoni 3 agarukira iki kuri wa mwana urwaye bwaki agarukira iki kuri wa muturage ushonje agarukira iki kuri wa muturage wambaye ubusa none se wowe ugura imyenda ni ngombwa kugira ngo uyigure. Nari nabajije abateruzi b'amakarito wenda mwebwe mw'importa Made in Rwanda ese nta kuntu mwareba iyo budget ya Made in Rwanda mukagabanyaho mugapunguraho mukareba icyo mwakorera uriya munyarwanda uri mu makuba ziriya mpunzi bari bari kuvuga ejo abanyarwanda bakeneye gutaha bose bakajya mu rwababyaye abanyarwanda bakeneye kubana mu mahoro abanyarwanda bakeneye gushira inzara abanyarwanda bakeneye guhumeka. Karasira rero yavuze ngo ubuzima bwanje bwarapfubye bugipfuba nanjye navuze nti ubuzima bw'umutayeri bwarapfubye kubera umuryango umwe agatsiko kamwe kafashe ibintu byose kakabiniga kugeza no kucyara hano kugeza no kucyara hani none ndebera ibyo bari gukoramo bari kuzana imandwa mandwa za siguku. Rero nkaba ndangije ngira ngo mbabwira ngo ndangije rwose ahangaha mbabwira ngo dufate ingamba zo kutarebera ikibi kitari cyatugeraho zo kutarebera ikibi kitari zatugeraho ngayo nguko nibyo nari nabafitiye ariko mbabwira ngo cyane cyane abateruzi ibi bikarito nanone amafaranga yanyu akora iki hari umuturage ushonje hari umuturage ushonje reka twongere tumwumve mwaramwumvishije mwongere mugereranye n'uyi miryango y'abagashize n'iyi miryango y'abagashize abaministre bambaye Made in Rwanda abandi bari gupfukama batarwa amaguru bavandimwe basangira ngendo hari igihe ejo bundi nanjye kuvuga ariko bari abantu baba babashitse baba babashyizemo iki kugira ngo umuntu yari kuvuga karengane kabera mu Rwanda umuntu yari kuvuga ibibera mu Rwanda umuntu yari kurwanya ibitekerezo bibi narangiza ujye kubona ubona umuntu aratashye pyu yisubiyeho neza neza aravuga ati ngiye kugupfukamira ngiye kugupfukamira noneho mbonye iriya myenda bambara ya Made in Rwanda ndavuga niba bayibahera ubuntu urumva basanga ariyo mpamvu bagenda niba iriya myenda koko baguha umwenda w'ibihumbi 400 muri motion cyangwa niba babigukuraho kuri credit niba bakobrija kuyambara niba baguha nk'imyenda nk'ingahe ya uniforme wenda yo guhinduranya wenda nka buri kwezi ko kuje bakakubanziriza ariko wenda muri budget ya leta
mwibaze twatiri kuvuga ubushize ngo inyange ama produit y'inyange murebye bari aba ministre ifoto yabo bari bari kunywa amazi y'inyange mu manama bambaye imyenda ya motion ni bari motion made in Rwanda ibintu byose business biri kujya mu gafuka k'umuryango ha mama we ni muze dutabara rwatubyaye muntu munyarwanda wumva koko ufite umutima ku gihugu birandeba birakureba ntago uzagitanga imisoro ntago uzagugokerwa umuntu wambara umwenda wa miliyoni 3 wowe waburaye imisatsi yacura mwabantu nari naje ndereka turebe uwo twongere turebe wa musaza maze mumbwire wa munyarwanda niba ushora kuryama ugasinzira atari ibintu wijya bavuga ngo turasakuza turavuga ureba umuntu imisatsi yacuramye wambaye umwenda wa miliyoni 3 maze muvuga ngo turasakuriza ubu reka bakaducishirizeho hanyuma ubundi cyake nange batega amatwi banyarwanda banyarwanda kazi nibyo naye ifite cyo kubabwira ariko dufata ingamba tuve mu marira reba ko mfite imyaka 40 nkaba meze nk'umuntu ufite imyaka 100 ninzara incajishije kubaho nabi yamwitegereza mu kare mureba ari iki kindi cyaba cyarangize gutya amwoka mfite muze shuti yanje nakorera umutagatifu mukambe mukandika nta buzima nta buzima nkubu njyewe ku giti cyanjye nasaba ibiryo mana nyirijuru nze ku giti cyanjye rwose nababwira ngo mwakorere ho mutagatifu mugatabara abanyarwanda mwavu mwaretse tukigunga ikintu cyose tugatabara abanyarwanda k'umuntu wambaye umwenda wa miliyoni 3 nta kintu azakumarira abanyarwanda abanyarwanda kazi navugana nkavuga amaranga mutima menshi ariko reka nceceke mbanze nange numve ibitekerezo byanyu dusangire ijambo mwami kazi Brigitte noneho bashije kuhagera kuhigerera ndagushuhuje umunsi mwiza navuze izuba ryancanyeho nahuye n'amakuru y'imandwa numva ubwoba buranyice ndavuga nti ndaza kubabaza ibibazo ibi ni ibiki tubigenze gute turimo turafata ibyemezo ariko tugomba no kuza tugashyira abantu ku isahani ku bintu bimeze kugira ngo barebe impamvu turimo turashaka impinduka ijambo ni ryawe nabonye wakurikiye rwose nawe tupfundurire ku kabindi uwo muntu mukuru wakoze muri buriya butegetsi umbabarire umbwire barababwira ngo mujye kudodesha kwa kanaka bibigenda gute mbabarira wowe ahubwo unyinjiriremo nk'umuntu wabayemo umbwire ni ibiki biri kuba hariya umuntu abigenze gute murakoze ijambo n'icya komera mwami kazi mikanya ndagusuhuje nishimiye kukubonashize igihe suhuje abantu bose bakurikiye iki kiganiro iyi nsanganyamatsiko mwaduhaye irazikurikira izindi nsanganyamatsiko nyinshi twagombye kujya tuvugaho buri munsi mwibanze ku kibazo cy'umudozi bo nimpereye ku byo kumbwira ngo nakozemo njye ntabwo nigeze nkoramo nambara imyenda abantu ajya kwambara ibyo ngibyo wa mugani wababivugaga ibihe byagiye bihinduka vuba vuba hari icyo gihe ntacyo nigeze ngira biriya bintu bambara imyenda ya uniforme mu bintu byose njye ntabyo nigeze mbamo ntabyo nigeze mbamo rwose ubwo byaje naragiye rero mwami kazi mikanya rwose byose byose akabindi wakavuze pepe babozi ntabwo ndi ubona icyo ntabwo nabona aho mpera sinabona icyo mvuga byose wabirangije ariko birababaje kubona abantu bayobora igihugu batitaye kuba bayoboye nagahinda noneho ikibabaje kurushaho nuko twese abanyarwanda tubirebera kandi ntitugire icyo dukora nibyo bibabaje cyane mwibanze ku mudozi mu Rwanda ibintu biteye ubwoba nyine no kumva ko bashaka kubaho nk'abazungu kandi bakarusha abazungu kubaho
mwatubwiye bira ibintu bya caguwa caguwa rwose no mwambaro hano ubu ngubu n'abazungu ntago bakijya birirwa bajya kugura imyenda mishyashya bose bigira muri second hand mbona turi kurwaniramo twese ibyo turi gushaka caguwa wari umwenda w'agaciro washakaga umwenda mwiza yajyaga muri cagu ukaranduramo umwenda mwiza ugakoramo jeans nziza ugakuramo umwenda mwiza kenshi utazabona wambawe nabandi kwambara uniforme byari by'abanyeshuri byari by'abanyeshuri abanyeshuri badodeshaga uniforme bakadodesha aho bashaka nkuko mwabitubwiye ku du centre de negoce aho sabaga hari abatayeri igihe cyo kudodesha amashuri atangiye umutayeri yabaga ameze neza rwose yari kudoda ari kudodera bose kuri Noheli umutayeri yabaga ameze neza ari uwo mu cyaro ari n'uwo mu mujyi bose babaga ameze neza buri muntu yadodaga ibijyanye n'ubushobozi bwe ibijyanye n'amafaranga afite wadoderaga i Kigali ntabwo ari kimwe n'uwadoderaga kuri Mahoko n'imyenda ntabwo yabaga ari imwe umuntu wo mu cyaro yagombaga kugira imyenda bamenya agomba kwambara uwo mu mujyi akagira iyo yambara kandi nta n'igitangaza kirimo none abo ngabo barimo baciye caguwa iciriritse noneho bazana izo modeli zabo ntazi ubwoko bwazo kandi bazishyira ku biciro umunyarwanda adashobora nanjye ubwanjye baravuga ngo abantu bageze buraya bagezeyo ntabwo nagura umwe ndabariye amafaranga ntabwo bibaho abantu duturanye ujya kumwereka nk'uwe nduvuye mu Rwanda ukavuga uti buri kugura ya naka avuga ngo ngo nge nzajya kudodesha iwacu na amayeri 5 na amayeri 10 uwo mwenda ntabwo uzari nza amayeri 10 igihe wadodewe mu Rwanda ari amayeri 100 amajana 50 ubwo se abanyarwanda kazi abanyarwanda bari kwibona mwiki muri ya butegetsi rero mwami kazi nabandi bose barimo kunyumva baratubwiye baducira amarenga ariko ntitwabimenye ntabwo twabimenye kuko igihe bavugaga ngo u Rwanda muri 2020 bazaba rwarabaye Singapore ya Afrika bashaka bavuga ko u Rwanda ruzaba ari rw'abanyamahanga nta munyarwanda uzaba ukirurimo Singapore ni igice cyo munaga kuko muri Aziya gatuyemo n'abantu b'abanyamahanga abanegihugu bose barabatoteje barabirukana abandi barabica barangije batuzamo abanyamahanga kandi murabona ko ari byo bari bashatse kugira niho byo toteraga bigera yewe na Kagame kera kivuga yigeze kuvuga ngo hari igihe bazasanga mu Rwanda abanyamahanga batuyemo gusa murabona ko ejo bundi y'ubwongereza uriya mu ministeri w'abongereza ataza gukorwa n'ikimwaro ngo sanje afite abaministeri bacanye ku maso je bari batangiye kujya bagurisha abantu babajyana mu Rwanda nubwo icyiciro cya mbere cyatangiye barya abantu bavuye ni muri Israel harya nishye bo sinza aho bavuye ariko ntekereza ko ubu ngo batakiriye ariko bari barabona ko aragiye kubigira umugambi bikomeye abanyarwanda baracya mu gitondo akavuga ati wesenya ahangaha hari abandi bantu bazaza kuhatura ntunasobanukirwe ibyari byo Kigali barabasenyeye za Kandongo Kangondo na za Kibiraro icyangu guhara gace bagiye gusenyera abaturage ahantu bari ako gace ntago nkibuka neza ariko umuntu babajije yari mu myaka 60 na avuga ko yahavukiye ariko arabwira ati mugomba kuva hano tubahaye igihe ntarengwa mukaba muhavuye nta n'izindi nteguza nta no kubabwira ngo tuzabaha ingurane nta no kubabwira ngo tuzabashyira hanaha mugomba kuhava hanga hari abantu bagomba kuzahakorera nta rundi rubanza ngi urwo Rwanda ngaba abayobozi dufite mwami kazi turi hano kugira ngo tubwire abantu turusheho gusobanukirwa turusheho gushaka icyo dukora tuve mu myobo tugende turebe ko twafasha abantu turebe ko twabohoza iyo gakondo yacu hanyuma abariya bashaka kugira ikindi gihugu bazaturamo basagende bagituranemo nabo bashaka ariko bari cy'abanyarwanda babe mu gihugu cyabo none se mwami kazi uwo mutayeri bamwatse iryo soko ryo kudoda kandi bajya kubikora babanza kwica umukobwa uri umunyamumoderi baramwica utazi n'icyo bamuhoye
ababizi bo barabizi bazi cyo bamuhoye none byose byabaye isoko ryawe bari abantu bameze nk'umwana wavutse akabura umwitaho akarwara bwaki yayikiruka akabone agashaka abone ibiryo niwe urya akarya ntahaje akaribwa nakataribwa ntago rero bahaga ntabwo bajya bahaga nta bari mu budozi bari mu bacuruza urusenda bacuruza amata bacuruza ibintu byose ubwo se niyo miceri n'ibiki byose nibo baza bigomba kujya nibo baza kiba zabikoresha rero bari mu midabagiro abo bana babo bambara amasaha y'ibihumbi 700 by'amadolari murabona imidabagiro yose barimo batakoze ibyo byose ntago amafaranga yaboneka ngiye cyo ngira hano kugira ngo mbwire abanyarwanda ayo mafaranga ntabwo Kagame yaje yafite ntabwo yavuye mu Rwanda yafite ni imisoro mukorera na amwe n'inguzanyo zagiye ziva mu mahanga muri za Banque Mondiale ibyo byose ni imisoro abaturage bazishyura ni imisoro mutanga muri FPR na amafaranga mwoherereza biwanyu nayo amafaranga mwohereza abantu bafunzwe ntabwo abageraho nayo amafaranga mwohereza abana ngo bajye kwiga bafite ukuntu bayarya mwabonye amazi bagaburira abana mwarabibonye amazi y'ibirohwa arimo igishyimbo kimwe byasaga n'ibitanahiye mwabantu mwe ibyo byose ni amafaranga mwe twebwe birirwa bavuga ngo twirwa duterura amakarito kandi batanadutunze ni twebwe twikokora ukavuga uti reka nohereza umuntu 20 afite ikibazo reka nohereza umuntu 100 reka ndihire umubyeyi wanjye uri kwa muganga ibyo byo ntago twareka kubikora ariko se niyo nde numvise fakture ziri hariya zo kwa muganga ndavuga ni saba abantu basigaye bavura indwara zimeze zite ahubwo mwamikazi Brigitte hari n'igihe uyoherereza nk'uwo muntu yakubwiye ati nambaye ubusa ugasanga nicyo twavugaga abateruza ibibikarito murebe ukavuga uti nimutere inkunga runo rugamba wenda ntago ari ugusabiriza cyangwa kuvuga ngo buriya hazahaguruka ubishatse kandi niba atanabishaka Imana izatabara ariko kubona umuntu w'umuteruza ibibikarito kimwe cya gatatu cy'amafaranga akorera ayohereza mu Rwanda umuntu ayoherereje yashyizeho imigongo ya Made in Rwanda yagiye kwifotoza kuri Instagram no kwizina ryiba se ni ngombwa hari uwabigutegetse ni ngombwa koko urumva ikintu kene yari iyo mugongo wa Made in Rwanda n'ukugira ngo se bataguseka ariko se byatwasubiye mu bucakara cyangwa mbabarira umbwire wenda hose ikinyarwanda cya kera biriya by'imandwa ni iki bari kudutegura kwimika umwami no kuzambara uniforme nshya mu Rwanda rw'umwami bizagenda gute bimeze gute umuntu utabyambaye bigenda gute ni ikibazo umuntu utabyambaye ntago nzi uko bigenda urese ko nge ntabi kuzabyambara bambabarire ntabyo nari kuzambara n'ubu ngubu ntabyo nakwambara nta n'umwana wanjye uzabyambara keretse mubonye abyambaye najya kubikata nasaba urwembe nkagenda nkabishwanya gusa ibi hari ibintu byateye urebe ukitegereza kavuga utese ibintu byo kurebanaho ko buri muntu ari mu bushobozi bwe habyarimo nayigeze kuvuga kera ari kuvuga ati buri muntu nabeho mu bushobozi bwe niba umwana wa ministre yambaye agatimba yagiye gushyira ugiye gukoresha ubukumwa na ministre akambara agatimba uwa prepose runaka ntabwo ari ngombwa nawe yavuze prepose ku bihugu wari we wese ntabwo nawe arambara agatimba k'180 ndumva ari rwo rugero yatanze ntabwo umuhinzi nawe azajya kwambara agatimba k'180 uwo mu ministre afite ubushobozi bujyanye n'ayo mafaranga mureke byambare nawe uzagenda udodeshe ibijyanye n'ubushobozi bwawe nk'uko twabivuze udodera Kigali ntabwo ari kimwe n'udodera kuri Mahoko mu rugero natanze njye narangije scolarite yanjye yose ni mama watudoderaga imyenda ntabwo yigeze ajya kudodesha niyo watudoderaga higeze kubaho igihe baduha uniforme kubwa mutemberezi twese batudodeshereza bazana amatisi baratudodeshereza ariko icyo gihe ndumva niba nibuka neza nta mafaranga twatanze ibigo byagiye bidoda
barazana umutayera aradupima aradoda ubwo leta irishyura ariko abandi baravuga ngo ababyeyi baze bishyura ibyo bintu ese mwebwe abanyarwanda mushyize mu gaciro umwenda w'ibihumbi bitatu wakwambarwa n'abantu bangahe njye niyo nakuru umwaka wose mbika amafaranga ntago nabona ayo mafaranga ntago nazayabona ngo ngure umwenda wagura umwenda umwese wivunika mubyeyi igihugu cyaragurishijwe igihugu n'agakiri cy'abanyarwanda nuko kirebesha nakubwiye ngwena ni ibintu tuzagarukaho hari hotel ugenda uri mu gihugu cyakubyaye kautarara mu ruhengeri wanyu hari ya kugisenyi hotel ni ya Angelina Jolie na ba Black Pitt icyumba kimwe kigura $15,000 by'amadolari ijoro rimwe rero ibyo byo kudodesha bazibishyira babiha ba rwiyemeza mirimo nta muhumekero umutayera afite ntabwo wadodera umwana wo kwa nyoko wanyu aka iniforme imyenda yo guhabwa ukaristiya bisigaye bibara amakanza sa yatanzwe na ba rwiyemeza mirimo ugakodesha imikenyero bisigaye ari ugukodesha kwa rwiyemeza mirimo ni ibintu byose ni rwiyemeza birimo n'ahantu umudozi umutayeri ari bumenye basi sibyo twatubavuze ni badodi izo za motion niyo ni motion bagurishe muri abo bakire baba bagishe kuyora amabuye y'agaciro bareke umudozi adode bareke ucuruza sekeni ayicuruze ufite uko abayeho amenye uko abayeho ariko mwarimuza akantu keza mwarimutanze nibyo wenda turi mu gihe mwarimutanze aga strategy keza mubyeyi ko YouTube zaje ko abo bateruzi b'amakarito bohereza amafaranga reka tuve mu kuganya ho gatoya reka nze mbasubize ijambo wenda ho gatoya tuve mu kuganya twishakire ibisubizo urambwiye uti mubyeyi wawe yari hidoderaga imyenda njewe mbwira nkoherereze kireka niba twumva noneho nanone bakajya kusaka amazi y'umuntu umuntu ufite imashini idoda n'isirifira bakamufunga niho bizagera nimu dahaguruka niho bizagera mubyeyi kuri YouTube hari ukuntu bangiza mu rushinge cyakora njyewe ndabibabwiye mu kwezi kwa 12 nzaba nzi kudodera iya myenda ndabyiyemeje nzaba nzi kuyidoda bano bantu tugomba no kubahima duherere kuri aba bampatsi ibihugu ni gute ngenge kugura umwenda w'ibihumbi bitatu kandi baratuzaniye YouTube twahereweho n'ijambo nshimira na studio umutware yaduhaye ijambo tukaba dushobora gufata iyo site tukabyereka abanyarwanda hari n'abatabizi hari umuntu ushobora kubaza mu Rwanda ngo motion ni iki ikora iki kandi babigushyize imbere y'amaso wapi haza hono biva bajya kumva baguhagarikiye cooperative mujye mu makoperative mutanga icyacumi ukaba wadodeye ibihumbi ijana wenda ku cyumweru ukajya guha ibihumbi 30 mu bihumbi ijana wakore umuntu utazi utagufashije gukata utagufashije kuzinduka utagufashije banyarwanda mutwihe umugambi turi kwishakira ibisubizo iga kwidodera imyenda iga kwisanira imyenda si ngombwa ko umugongo ushyiraho ariko niba unana ukunze ushyireho ariko wikoreje ntusaba umuteruzi w'amakarito amafaranga aguha imiti aguha yo kurya mwamikazi Brigitte ejo ndi twavuze ngo inyange produce inyange naguha amafaranga ujye kuyagura ngo water dispense Brigitte babarugi utangwe yari amazi wapfa abandi banywa ibiroha bari abana banywa ibiroha kuko ku ishuri ngo ni sose noneho nge ni nguha amafaranga yanjye uje kugura made in Rwanda ngo za motion za kubera iki se nge se ndayambara rero nahanye batozi b'ibikarito murebe nanone kuri budget yanyu narabwiye ngo murebe kuri budget yanyu muhereza mu Rwanda amafaranga bayakoresha iki ayo mwohereza ba imyenda bagura bayigura he bayigurije ni ngombwa nta kuntu wafata imashini ayo ma megabyte ukajya kuri YouTube ukabyiga nyuma y'akazi bavandimwe komeza umwami kazi Brigitte murakoze mwami kazi mikanya
FPR yara twarayoroye twarayoroye rwose imyaka 28 ni myinshi muzehe matata nokunda kutubwira ati dore FPR uriya mugabo na maboko abiri yarafite umugore afite amaboko abiri akagira umutwe umwe abana be na maboko abiri n'umutwe umwe hagaribo babona amafaranga ntago bakorera kurusha abandi kuburyo abona amafaranga babesheje uko babayeho abo ba ministre barahembwa bahembwa amafaranga yavuye mu misoro iyo misoro na abaturage bayitanga ariko icyo ngira ngo mvuge nuko ubu aho agatsiko kagejeje abaturage ukabagejeje kure cyane kuburyo mu minsi mike batazajya babona nuko basora nge arantu nigeze kwandika mvuga nti wigize agateba yo rivu niba bemera kuyigura mujye mureka bayigure igitekerezo cyanjye ntago wagisomye ngo kirangize ariko nagira ngo mvuge ko utanga ayo mafaranga akigira agateba kayo rivu akagura iyo myenda ntago dukuye kumuririra twebwe nta kindi tugomba gukora uretse kubwira abanyarwanda badafite badakurikiye kare yagatsiko kuza tugashyira hamwe agatsiko tukakavana naho rero mwamikazi igihe cyose bari abantu bazaba bakiri ku butegetsi ayo mata y'inyange bazayanywa kubera ko barabyemeye ayo izo zaya urute bazazirya iriya myenda bazayigura ariko nanone nongere nibaze ko nta muturage ujya kugura umwe ndabihumbi bitatu by'amadolari ntawo wasanga abanyamayero 150 kuyagura umwenda ngewe antunza meza biri hano ntago mbyumva neza na hano ntago nawugura ubwo rero ntago nzi ukuntu babigenza ababikora bafite ubwo bushobozi ariko se mu Nyarwanda ntago nuriya musaza bajya gushinyagura bajya kumuha mikoro adafite n'umwuka wo kuvuga kuburyo abinginga ati rwose inshuti yanjye mbabarira mbabarira ureke kunteshe aho kumutungiye iyo mikoro muhe muha amafaranga agenda ajye kugura icyari aho kumutungiye iyo mikoro mwereke aho yajya gusarura mwereke ahantu hahinze ibishyimbo mwereke Caritas ahantu iri agenda ajye gusabiriza muri Caritas ariko reke kumutunga mikoro umubaza ubusa abantu barashaje ari abantu mbona amafoto nari inzi imbere y'intambara nkavuga ni mana yanjye ibi ni ibiki ukashaka se wamufasha iki umuha icumi uyu munsi ejo sezongera umwirinde icumi nibyo twavuga ku mwamikazi cyane nibyo twavuga ku mwamikazi Brigitte ushobora kumuha iyo mashi niyo yisirifira ukamuhaga igishoro cyo kugura indodo cyakunanira se ari rimwe nayo 500 wayamuha ariko kabuzi ko niba uyamuha kabuzi niba kuyamuhaye n'ibihumbi 200 wabimuha n'ibihumbi 300 wabimuka avuga uti genda wifashe ariko agatsiko ntago kazatuma abikoresha nicyo kibazo gihari banyarwanda nicyo kintu gikomeye cyane kuberako urumva niba bagiye mu batayeri bagiye mu mata bagiye mu birayi bagiye no mwirimbi bagiye no mwirimbi mwirimbi abantu bajya gutera intebe mwirimbi izo ibyo zo ntebe bajya kwicaraho bagiye gushyingura byose ni FPR bikodesha biriya bintu amatente bakoresha bari bakoze ubukwe byose ni FPR bikoresha niyi bikodesha nifite ibintu ngo biri sophistique biri byiza abantu bose bagomba kujya gukodesha kugira ngo bagaragaze ko ubukwe bwabo bwagenze neza unabona biriya bintu bihaye kujya bambara abagabo bakenyera bagira ibintu ubona wenda babyambare ubundi mwambaro ntago ari intuza y'u Rwanda ni ibintu twakuye hanze umuntu ashaka kwambara modele ashaka ariko kuki biba ibya bose nge ntago nakumva nakora ibintu kubera ko kwa Donize bakoze gutya ntago ari ngombwa ko nanjye ariko nzakora buri muntu agomba kugira ikintu cya originalite buri muntu akagira ikintu cya creativity buri muntu akikorera ibye ntago ari ngombwa ngo ntegekwe kujya gukodesha iyo myenda kandi nshobora kuba nagura umwenda uciriritse kandi ukambera kurusha kujya gukodesha ya myenda abo kwa runa kabambaye wenda byarababera ariko nge nyambaye ntago byambera ibintu inkotanyi zazanye mu Rwanda yibaye kuvuga ngo n'abantu ku giti cyabo babyikorera byaba ari byiza ariko ikibabaje nuko byose biri muri ibyo bisosiyete byabo
byabo urumva nayo mazina bagiye guha ibyo iyo myenda iyo myambaro ni ibintu bijyanye n'idini ya gakondo ku bantu basengera muri gakondo ariko umwenda n'idini barajya kubihuza gute barajya guhuza gute umwenda n'idini ntabwo ngiye mbyumva ni ikibazo abantu bagomba guhagurukira ni ikibazo tugomba kwiga ukuntu twakuraho agatsiko tukabohoza abanyarwanda nagahinda mbabarira ubungirira akanya gato nk'umuntu wo mu giturage umudozi abigenze gute noneho bakubwira uti umudozi abigenze gutyo uguriye iyo myenda atabishaka abigenze gutya uwumva bitamurimo kwambara uwo mugongo abigenze gutyo kugira ngo icyo kintu kiveho ntituzajye duhora turira kwa ko nta muntu utubwira ngo twambare imigongo ngira ikintu bambwira rwose tuyukanaka wabonye ibyo twavuze guhera ku murongo bigenze gutya kubera ko tugomba gufata strategy navuga ngo ingamba mbere y'uko agatsiko kava nibatabimenya bagakomeza bakabikora bazatagangara nibatagangara nta kintu tuzageraho Mwamikazi uretse kumubusaba kubyanga se bisaba kwivumbagatanya ni kwa gushaka impindura matwara bakanga ibyo babategetse nyine bari baganga ibyo babategetse banje kudoda banje kugura iyo myenda buri muntu ategura ibye agagaje ku mutayeri baturanye nk'uko kera twari dusanzwe tudodesha ntagahatoka rimo ko kujya neze kujya muri iyo aturiye mureke abakuru bagende bazibagura ibyo muri aturiye bagore kubera ko bafite amafaranga ariko ikintu navuga gikomeye abanyarwanda bagomba kureka ni ukureka gutanga umusanzu muri FPR ni ukureka gutanga umusanzu muri ayo makoperative mbese abamariye iki izo koperative mutanga amafaranga y'ikirenga kugira ngo mutunge abantu bagomba kubica ngiye icyo navuga ni ukureka uwo musanzu umutayeri uri mu cyaro nta nubwo nizeye ko ibi bintu ashobora kubyumva abo twabwira n'abo bantu nyine bagura iyo myenda y'ibihumbi bitatu nibatekereze barebe ko abantu bari iruhande rwabo bameze nibava iwabo bagiye muri bya bizu byabo bubatse bya convention center barebe ingo bari kunyuraho uko zimeze barebe abaturage bari gucaho uko bameze barebe uriya mugore wikoreye agataro ukuntu ameze hanyuma nibarangiza bagende bagana iyo atoriye igurisha umwenda ibihumbi bitatu banjye kugurira umugore ufite agataro aho kugira ngo banamugurire nk'imineke cyangwa bamugurire avoka ahubwo babimumeneshe babimwake babijyane aho bizaborera nta muntu uzabirya bataretse ngo areke n'umwana w'abirye ibyo ngibyo abo bakize nibo twagombye kubwira nibo bagomba kutwumva naho umukenewe n'ubundi ntago nzi ko ari bubone iyi ntuza ntago nzi ko ari bubone n'iyo telefone iri bumufashe kureba kuri YouTube ngo abashe kwiga kudoda ni ibintu umwamikazi Denise ni ibintu bikomeye turabivuga ariko ku muntu uri ku muturage uri hasi ni ibintu bikomeye kugira ngo bizamugereho ngenda bivuga kubera ko iwacu umuntu ava akora nk'amasaha abiri agiye gusharija telefone ugiye gushyira telefone kuri sharijeri niba ugomba gukora amasaha abiri kuwashoboye kuba yabona iyo telefone ugiye gushyira telefone ku muriro ukazakora andi masaha abiri ugiye kuyizana rero hari abantu duce tumwe na tumwe ngo abantu bagiye bagura amagurupe elegitorojene ku buryo gukora gusharija ni amafaranga abo ngabo wenda barabegereye ariko njye iwacu nk'abantu b'ibusasamana iyo hirya kure za Burinda nahe bajya gusharija telefone Gisenyi mu mujyi baba bakoze amasaha arenze abiri ugakora umunsi wose wo kugira ngo uzasharije telefone niba ugomba kujya kuyisharija kabiri mu cyumweru mureba ayo masaha yose umuntu akoresha aho yakagumye mu rugo ngo akore ibindi bintu byamugirira akamaro none se ubundi iyo telefone urabona azayigeraho kudoda bigakunda birakomeye dukeneye kubona abayobozi batekereza abaturage mwamikazi mikanya ndumva ari
Ndumva icyo navuga. Ubuyobozi butekereza abaturage burakenewe, ariko turi gushaka ingamba zihutirwa kuri icyo kintu uvuze, wenda cy'abantu bari mu giturage cyangwa niyo mpamvu turi hano. Hari impamvu wenda aya makuru abaje kugira ngo umwamikazi Brigitte uyamenye, cyangwa undi muntu wowe wari uyazi uwundi muntu amenye. Se buriya mu Rwanda ashobora kuba hakorerwa umwenda wa miliyoni 5 wambara rimwe, ashobora kwenda kongera gusubizaho. Mu gihe hari umugabo uvuga uti wambabariye ukamfungurira, ukama icyo kurya, ukabona kunkunga mikoro, si umwe si babiri, igihugu inzara irakimaze. Uvuze iby'agatebo k'imineke umwamikazi Brigitte, nibyo idamange ryamugwiza Yvonne yavuze, njye sinshobora no gutamira ngo bigere mu nda, hari uwundi muntu ushonje, nzaba ndi kurera amabandi. Ariko nkubwize ukuri, njye ni ibintu niyizi, aba bantu bambara imyenda ndabazi, tuziranye, ayambara ashobora no kwambara muri weekend agahindura iyindi. Hari abantu ibintu bidafite ikintu bibwiye na gato, atazi yuko n'uwo muntu ushonze abaho ari wowe mwamikazi Brigitte wicaye aho ngaho muri icyo gihugu wicayemo, ubibona we ari mu Rwanda kuri tere atabizi. Mu Rwanda rwatubyaye harimo ibihugu bibiri, harimo igihugu cy'abagashize n'igihugu cy'abagurubanya kugorwa. Abo ngabo nyine nibyo bavugaga muri Singapore y'Afurika, bazagenda babakubura nitutirwanaho bavandimwe, uturwane no kubavandimwe twasize mu Rwanda, muzajya mwubona wa mugani wa muhanuzi ngo uzajya ugenda ibirometero n'ibirometero utari wabona urugo. Ntago nakumva ko ari genocide izaza ngo pufu. Ndabona nibingibi ariko bimeze. Niba hari umuntu wambara imwenda ungana kuriya, nta kibazo kuwambara, ufite amafaranga mbyumvikaneho, ariko ushobora kugurisha business y'igihugu cyakubyaye made in Rwanda, ariko ukagaruka ukagaburira umunyarwanda. Wavuze umuyobozi wavugaga ngo wenda ngo niba umuyobozi w'igihugu wavugaga ngo kubera iki wambara umwenda ushingirwa nk'umuhinzi agomba gushingirwa nk'umwana wa bugumista. Irindi jambo nda nabwo tuzagarukaho nzaribashakira, baramubajije se perezida w'igihugu kubera iki mudafite televiziyo, kubera iki mu Rwanda mudafite televiziyo, ati se urabona televiziyo ariyo y'ingenzi, televiziyo se ijya mu gifu cy'umuturage irusha ikawa umuturage yagurisha akabona icyo ashyiramo umwuka. Urabona ari cyo kintu dukeneye mu Rwanda. Impamvu tudafite televiziyo ni uko tutayikeneye. Icy'ingenzi dukeneye, umuturage akeneye, aragifite muri uyu mwanya. Rero ni ibintu byinshi, reka ndebe nanone ibitekerezo byanyu. Ushindi media aravuze umwamikazi Brigitte ngo ariko burya dufite abategetsi, ubuyobozi n'abategetsi biratandukanye, kandi nibyo ahubwo dufite abaduhaka ni imandwa ngo ni imandwa akomoka byaramwe kazaza yewe nta kundi nabivuga ngo ngo bageze kuri 5 million US y'umwenda, imyenda yuzuye mu gihugu, abantu bari kuyambaramo imyenda ngo ni za kimono, ngo bifite n'icyo bivuga, ngo hari ibintu byitwa ngo kwanda. Reka nze ndaje mbasakire mu tunota dusigaranye, nuko iminota igiye basangira ngendo, ngo Pasteur Impyisi ntiyabibabwiye se, ati se ubu ni ubwami turimo. Ushindi urakoze cyane kutubwira, niba koko hari umuntu uri mu Rwanda ubireba nawe bikamusiga, muze kunyarukira kuri ruriya rubuga rwabo. Reka nze ndubashyire wenda na hano muri chat, harimo utuntu tw'uduhanga mu myenda. Hari abantu bavuze ati nimujya no kujya kwambara imyenda muzajye mumenya ibintu bayihamuriyeho. Ubu buzima turi kubaho ni ubuzima navuga ngo ni ibintu biteye ubwoba. Ngo buri ishaka kwakira amafaranga ugomba gushaka impamvu uyakira, sibyo? Iyo waba ugurishije igitoki amadolari igihumbi, mbese uba washyizeho igiciro cyabo ubwo mu byumve.
Nibyandi umwamikazi Brigitte avuga ngo ukorera umutware ntanaguhinda. Nje ndi kwibaza uriya mudozi udoda muri kiriya gisosiyete byibura ahembwa nka kamiliyoni ku kwezi cyangwa byibura ibihumbi 500. Ubutanzi abibashakira mbibashyirire imbere yanyu. Ariko ninaha birahari ngaho ngo imikenyero mu bukwe ibi bya buri bukwe ukazaburaho uyijugunya kandi rwose buri muntu ashora kuzingura umwenda we akambara akaberwa ibi nyine bateruzi bamakarito ngiye rwose niba turi kugarukaho mwaretse ibi bintu byakajagari muri uru rugendo nibyo hano tuvuga ngo nukubera iki runo gakondo iri baze cyangwa ishingiye kukuri urukundo n'ikizere rwa rukundo rutarondera karaka kubera iki koko turaye rwantambi umuteruzi w'ibikato ndawenda nange ndu muteruzi w'ibikato dore nk'ubu nabasuhuza hano muri mwese izuba ryakakaye hano wiriwe kuri computer wiriwe kumweyo wiriwe wakanuye amaso wiriwe urwana n'abarwayi wiriwe urwana n'abazungu n'abantu imitsi yareze ntago wabonye ukuntu urya waje wiruka imodoka ambuteyaje parking nta bushyuhe uraje bita mu rugo ariko kuri fakture akavuga uti nkore igihumbi reka nohereze 300 mwene mama rye kujya kumubona kakubona bisemo made in Rwanda kuri Instagram yakubiseho ifoto ibyo bintu nimutangire twikubita gashyi mu bivumbi amafaranga mwohereza mu Rwanda akuriki ajya gukiza motion niwe ari motion bakagaruka bakayabicisha banyarwanda kase ntago ndi kubatera umutima mubi ni ibintu birambiranye ariko ntago tuzajya duhora tuganya tugomba no gushaka igisubizo ubwo rero nkaba navuga nti reka ndebe abanyarwanda bazakenyera ibigunira ibiteye ubwoba bibatwikire niba batibohoje ingoma mbi ya gahotoro uzi no kureya mwamikazi bifite kureya ibintu n'ugiye ikintu bikoraho nabyo n'ubufatanya cyaha hari ibyo tuzagarukaho cyane mwumvishe uriya mubyeyi bafashe bakamucira urubanza kwera ko gusa nta nubwo ari ukureba nta nubwo yanarebereye ahubwo yari muri situation y'iki adafite ikintu yakora kubera amanzaganya ari mu gihugu none se umuntu wowe uri kurebera koko ibintu twabigushyire noneho ku isahani twanakuburi ukanga kugira ikintu ukora uri kumva uriya mu ministre wambaye ishati y'ibihumbi 400 azamenya ko uriya muhungu ya imisatsi yacuramye uri kumva icyo gihugu tubayemo ntabwo bishoboka rero hari reka ndebe wenda abanyarwanda nabibonye bararimbye n'amasunzu ndabarahiye ndababwije ukuri ngo harya nguha umuntu ubutamwa ngo agafatana ngenda nuko mugani bawuca Brigi reka tubyihorere bazane ziriya moderi z'imandwa duceceke bazishyire kuri 3 million duceceke ugutabishoboye nyine harabo ndakubwiye ngo ngewe nzi imiryango yacuruzaga Nyabugogo igera kuri irenga n'ijana tuziranye bahungiye Mozambique bahungiye Zambia bahungiye South Africa bahunze gusa ko ubuzima bwabo bwapfubye kubera sekene bayihagaritse isoko rya Nyabugogo abantu byari ribeshejeho gusa none isimbuwe n'umwenda wa 3 million ugurwa n'umuntu umwe abandi barwaye gacye banyarwanda twavuga byinshi twabisubiramo nejo bundi ararekwa ntashira mwamikazi Brigitte dusoreze basi dutange impanuro ariko tubwire ngo munyarwanda uri hanze kora iki munyarwanda uri mu butegetsi uri kurebera turakuburiye ariko biragutegereje muturage uri mu Rwanda kuri iki ngiki kugira ngo umudozi ubuzima bwe n'umuryango we bureke gupfu dutangire twige kurwana naho mu bushobozi bwose.
Mwami kazimikanya umwanzuro urawutanze aba nasabye abaturage ko bareka gukomeza gukotiriza FPR bakazabura uwo mushahara baha batubaha abo ba ministre ba bajya kugura iyo myenda umu ministre we ntacyo ndi bumubwire umu député ntacyo ndi bumubwire ntacyo ndi bubabwire kubera ko aho bigeza hangaha abaturage ntabwo ari cyo kibazo abo bafite yabo umutegetsi cyangwa umuyobozi byose ni kimwe ngewe numva umuyobozi nibyo byiza kuko iyo umuntu avuze ngo arakuyobora akujyana aho ashaka nyine baratuyobora nuko tuyobora nk'amatungo kurusha ko yabo umutegetsi umutegetsi yaba ari umutegetsi aragutegeka gukora ibi ukabikora yaba umuyobozi arakuyobora kujyana aho ashaka akugurisha uwo mwenda utagombaga kugura agucumbikisha muri hoteli utagomba gucumbikamo byose ni kimwe rero umunyarwanda uri hanze niba utangiye inkunga ikomeye rwose kubera ko ureba nk'umwafaranga umwe arimo ahembwa ntabwo ashaka kugura uriya mwenda umwami kazimikanya abo bantu ubona bagiye gupostinga kuri Instagram wenda babyambaye ntabwo nzi niba uzi imishahara yabo ngo umenye niba babigura ariko niba nabiguze mu mushahara we nuvuga ko afite undi muntu umwunganira ukora hanze abantu bari hanze rero niyo batanga umusanzu ukomeye bagombye kureka gutanga uwo musanzu bakababwira bati ibyo bintu nimuhagarike tubivemo ntacyo bizabamarira guteza imbere sosiyete ikorera agatsiko ako gatsiko kamara kurengwa amafaranga kakajya kugura intwaro zo kubica ibyo ngibyo ntacyo bimaze uri hanze ni utanga umusanzu ukomeye nimureke gutanga iyo misanzu nimugira abantu bo mu Rwanda babeho nk'abanyarwanda bareke kubaho nk'abazungu nimubereke mbese ko namwe mufite ibibazo hano umuntu afate ujya muri banki ugafata inguzanyo ukayoherereza abiwanyu bakayisesagura ugasigara uri kwishyura ntacyo byabamariye ni twebwe tugomba kubireka rero ni twebwe tugomba guhagarika ibyo tugashaka ibindi bikorwa bitujyana mu gushakisha uburenganzira bwa buri munyarwanda murakoze urakoze cyane umwami kazi Brigitte tuyishime rwose namwe twabanye uyu munsi twari turi kuvuga tuti twemere koko ubuzima bwa Karasira bwarapfubye ubuzima bwa Karasira bukanya mbabarira mvuge akantu gatoya nta kibazo mbona gatangaje nabonye ministre w'intebe wo mu Rwanda ari kuvuga ko y'amafaranga batanze mu kigega cy'agaciro bakeneye kuyongera mw'abanyarwanda ngo ubungubu ngo nta kintu bakeneye cyatuma bavanamo ayo mafaranga ngo ahubwo ngo bakeneye kongera kucyongera kandi ibibazo mu Rwanda birenze igihumbi ariko ngo nimwongere mutange amafaranga y'agaciro rero abantu bari mu ntara ya gatandatu batanguranwa kuyuzuza bakarushanwa abo mu Bubiligi ni bande batanze menshi abo mu Bufaransa ni bande bari bararushanwa banyarwanda biteye isoni kubona murushanwa gutanga amafaranga bakajya batwereka abantu barwaye bwaki biteye isoni wowe ministre w'intebe iso nta kwanga kwita nabi koko urabigira ute mbese uringire nte ko ugira ubigenze ute se nyine ibyo biteye isoni kubeshya abanyarwanda ko mu Rwanda nta kibazo gihari ko mugomba kongera kwaka abaturage amafaranga yo gushyira ahantu abantu batazi ibyo ngibyo mubireke abanyarwanda mureke gutanga amafaranga muri icyo kigega murakoze urakoze rwose uhereze usore jean heza uri kuvuga ngo nta kintu uri bubwire ministre ariko namubwiye nanjye namubwira ngo akapfa kaburiwe n'impongo urubanza rwa buri munyarwanda utaragize ikintu akora kugira ngo ubundi munyarwanda ave mu makuba hari abari kubizira kandi bazira ubusa bigaragara ariko umuntu uzaba yaraburiwe turararwa ntambi kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu ndetse cyane cyane rimwe na rimwe no ku cyumweru akaba atagira ikintu yumvamo igihugu nta numwe azarubanda kigira igihugu nta mu ministre kigira igihugu kiri ifite abaministre birirwa bari mu mpapuro bari no kuri YouTube bari no kuri Twitter munyarwanda kazi uyu munsi twari turi kuganira turi kwishakira ibisubizo
twari turi kuvuga tuti ubuzima bwa Karasira bwarapfubye, abamupfubirije ubuzima n'ubu baracyabupfubya, nta kintu bikanga. Ariko gupfuba k'ubuzima cyagiye bagufatiraga ababyeyi, abavandimwe, inshuti bakabica, byatangiye babica, bikurikira bajya mu nama bakitaba Imana, bikurikira baburirwa irengero, none bisorejwe kwicwa n'inzara, ukambikwa ubusa, ukarwara bwaki ku manywa y'ihangu. Munyarwanda uri kurebera, abakristo abihaye Imana, mwongere mwegure Bibiliya zanyu, twibaze tuti Imana iri kutubwira iki? Abasenga izo mandwa, ese izo mandwa zanyu ziri kubabwira ibiki? Niba ari izo mandwa, niba ari ibiki? Wewe izo mandwa, niba ari imandwa, niba basenga imandwa, niba basenga iki? Banyarwanda kazi rero navuga ngo twavuga tukarinda ducya, reka tuzakomeze, ariko uyu munsi dutahane twavuze tuti kurebere ubuzima bw'umudozi, kuko wari wibeshejeho, akambika umwarimu, akambika umunyeshuri, akambika umwana wa Ukaristiya, akambika umuntu wadodesheje igitenge ku bushobozi bukeya. Twemere ubuzima bwe bupfube kubera ki business cy'umuryango umwe nazi cy'agatsiko kamwe. Ese munyarwanda uri mu mahanga, nta kintu wakora? Ubwo urumva ari ngombwa kuba rukurikirizaje ngo ugiye kwambara ngo nibatakubonana umugongo ntago uraba wacikamo. Munyarwanda w'impunzi wabonye ibyangombwa, umva ko wageze iyo ujya. Munyarwanda aho uri hose, hari ikintu wakora kugira ngo uwo mudozi ave mu makuba? Mbabwire ngo uriya mwenda ucuruzwa miliyoni 3-4 zirenga, uba wadozwe na wa mudozi. Akwiriye kugirirwa agaciro. Tuzabigarukaho umwuga w'ubudozi. Hano turavuga tuti impano yanjye, impano yawe ishobora kugutunga, igatunga umuryango wawe, igateza n'imbere igihugu, atari ngombwa kugira ngo ujye mu ishuri cyangwa ari ngombwa kugira ngo wige bya bindi byo kwicara kuri computer. Ubutaha tuzagaruka tuganira tuti ni gute umwuga w'ubudozi ushobora kugukiza, atari ngombwa kugira ngo ujye kudodera muri za motion, atari ngombwa kujya mujye kudodera muri za Made in Rwanda, wirwanaho wowe ubwawe. Munyarwanda uba mu bihugu byo hanze, muteruzi w'amakarito, wowe ugorwa basarura, ongera urebe kuri budget yawe, urebe se nta hantu wagabanya, ese ni ngombwa? Kubera ko umwamikazi Brigitte kino ki business kirima kikururana bare exporta muri Amerika. Ibi bicuruzwa tuvuga nda twavuze imyenda gusa, hari uduseke, hari ubugeni, hari amaherena, hari ubukorikori, hari inkweto. Nazindi babwiraga ministere w'ubucuruzi ngo ibyo bintu biva ku mpu impuzi, basajya kubona babone bambaye n'impu bazise ngo wenda umuzimu ntumbaze kuntu bazabigenza. Ariko hari business nyinshi ziri inyuma ya beno bintu, bikorana n'amahanga, bigira gute? Ariko aho bigeze ni ahantu h'umunyarwanda ho kwirwanaho. Munyarwanda w'umuteruzi w'ibibindi, reba kuri portemone yawe, hasohoka amafaranga yahe, ajya gukora iki, afasha abande, agura iki, ryari? Munyarwanda uri muri leta y'u Rwanda, nakubwira ngo ndakuburiye, impanda izahora ivuga paka ibihano byawe bigiye imbere y'amaso y'abanyarwanda, ko waburiwe ukanga kwisubiraho. Ministre wambara ikanzu, ishati y'ibihumbi 500 imwe, abanyarwanda bapfa, abanyarwanda bari muri safe house, abanyarwanda bashonje, abanyarwanda bagoka, iminsi 40 yawe izagera ujye imbere y'abanyarwanda ubasobanurire abapfuye, ababuriwe irengero, abarashwe, abakeneshejwe, abambaye ubusa, uzaba warabamariye iki? Munyarwanda mutayeri mudozi uciye bugufi, iga gukora ibintu. Twagize Imana haje za YouTube, twagize Imana haje umuntante wa utuye hano, isi twarayijagaraye. Reba, tangire dukundane, twigishanye. Ese ni wabuzi kudoda?
ese nitwakora kaka business kabusha rore ko kongorerana ese ni wabukora utuntu twiza dukorera mu nzu yawe ushora kuducuruza kuri mugenzi wawe atari ngombwa kugira ngo uje muri ari ya makoperative rebe ukuntu wirwanaho kandi ntube zarukurikira ibyaje abanyarwanda abanyarwanda kazi nimujya kwambara iri ya myenda murebe ikorerwa he yiswe ngo iki bayivuzeho ibiki murebe niba ari ngombwa ariko made in Rwanda ni business nziza iyaba yari ifitiwe abanyarwanda abene igihugu akamara ubutegetsi buyoboye u Rwanda ibi muri gukora abanyarwanda umunyarwanda aciye umugani ngo isi ni isakaye ese muzasiga inkuru ki umusozi rero abanyarwanda abanyarwanda kazi ntago twabivuga ngo tubirangize ntago twabivuga byose ngo tubirangize tuzagaruka twongere tubabwire kamwe ku kandi kamwe ku kandi kugira ngo wa munsi w'urubanza nuza ntuzagire ngo ntitwakubwiye ntuzagire ngo ntitwakuburiye ibi kandi tuba tubikorana rwose ukuri urukundo n'ikize ahantu tuba twakosheje muzajye mudukosora niba hari ikinyoma mwumva cyavugiye cyangwa ibintu bitari byo mudukosorere ku mugaragaro nibyo rero twabifuriza umunsi mwiza abari ku munsi umugoroba mwiza kubari ku mugoroba wakoze umwamikazi Brigitte kuza gutera inkunga yawe abanyarwanda mwakoze mwese abari muri chat kuza gutanga ibitekerezo n'umusanzu birageze ko none dutera n'indi ntambwe y'ibikorwa niba hari ikintu wumvishije uyu munsi ntikigende ngo cinjire gisohoke gira icyo gikoraho mu nyarwanda waba uri kuri kamera waba uri imbere ya kamera waba uri inyuma ya kamera ushobora kugira ikintu ukora kugira ngo ibintu mu rwatubyaye bihinduke u Rwanda rw'urwa kanyarwanda ararekwa rero ntashira reka nshimire studio umutware yaduhaye ijambo nshimire abadufashije ku buhanga bw'ibyuma nshimire buri munyarwanda wese ufite ikintu agiye gukoraho kugira ngo zino business zijye ku mugaragaro kandi tuzifatire ibyemezo rero yari njyewe Denise Mikanya kuri studio umutware nakagaruka turabakunda cyane Imana ibahe umugisha kandi ibarinde bye bye.